reka tubasuhuze mwese mwe mwemudukurikiranye muri hafi na kure tunejejwe no kubana namwe na none muri aka kanya umwanya mukunda muri benshi aho twiga ijambo ryimana rero reka tubahe ikaze aho muri hose mu mpande enye z'isi kandi tubakire mu izina rya Yesu. amasaha dutangiramo amata ya nk'uko mubimenyereye arageze reka tubabwire yuko dufite abigisha babiri abo bigisha nibo bagiye kudufasha mu kwiga ijambo ry'imana muri ano masaha reka rero n'ubundi tubabwire yuko njye murimo kumva kandi bamwe barimo no kureba tugiye gufatanya mu buyobozi bwa gahunda amazina ni mwumvira ngo majankirode rero reka n'ubundi tubabwire yuko abashobora kugira ibibazo bari buze kugira ibyo bunguka mu kigisho cyangwa se abashaka kuba batanga inyunganizi bashobora kutwandikira ubutumwa bugufi bakoresheje ino nimero tugiye kubaha ni zeru karindwi umunani gatandatu cyangwa se waba uri hanze y'igihugu cy'u rwanda ugashyirao akamenyetso ko guteranya kabiri gatanu, se, wawa, ijugu, gutera kabiri, gatanu zero, karinugu, munani, gatandatu umunani gatanu gatatu kabiri gatanu karindwi reka rero tutabatindiye n'ubundi duhe ikaze umwigisha wacu wa mbere aze gutambuka atoranye indirimbo imwe hanyuma turirimba iyo ndirimbo nyuma narangiza arasenga akomeze atugezeho icyo imana yaduteguriye ni karibu turabaramukije mwese abati turi kumwe natwe muri aya materaniro muri aya materaniro tugiye gutangiza indirimbo ijana na mirongo itatu na rimwe uwo mugiye kubana muri aya materaniro muri uyu mwanya amazina ni kamanzi ijesite noneho turafatanya twese turirimbe iyi ndirimbo y'ijana na mirongo itatu na rimwe ndusheho gusa nawe yesu umuki za wanjye nyuzu z'ubugwa neza nturukundo ruhebuje ndusheho kumpera nkawe awunge ndawuse mwami ntiyoroheje rwose mwamenye ngo ukurikira dusheho gusa nawe dusheho ko bukeye ntigize afi yawe amahoro adashira ntibirinde icya ntira ikamenya ntigishwi kenshi dekanya rwose nta ngihori nkitayeho iza nyigisha kwitonda imbabariramafuti ntiyoroheje rwose mwambige ngo ukurikiza dusheho gusa nawe dusheho uko bukeye nyigiza hafi yawe aho amahoro adashira uho rumpindura mushya kubwo rukundu ngirira ndiyoroheje dusenge data waera turagushimye tugushima imbabazi zawe nyinshi n'ubuntu bwawe watubanyura turinda utugirira neza waturinze turiho ku bwawe turabigushimiye ngo izina ryawe rihabwe muri uyu mwanya tukugereho umugisha ukomeye cyane ko tugiye kwiga ijambo ryawe ubane natwe twiyigishirize ijambo ryawe ryiza rikomeye riherekezwe n'abamarayika bawe ndetse n'umwuka wawe wera kugira ngo twese ntitugirire umumaro turusheho kubishimira izina ryawe bana natwe muri uyu mwanya tubikwambaje mu izina rya Yesu amena amenadushimye imana cyane kuko itugejeje muri uyu mwanya turi bazima tukaba tugeze n'umugisha wo kuba tugiye kwiga ijambo ry'imana ni umugisha ukomeye izina ry'imana rihimbazwe ijambo tugiye kwigana muri uyu mwanya ni ijambo ritubwira ngo urukundo imana ikunda mwene muntu urukundo imana ikunda ikiremwamuntu iyo ni ryo jambo tugiye kwiga muri uyu mwanya imana iradukunda urukundo rw'imana ikunda umuntu ni urukundo rutangaje kandi ruheranije mu busobanuro dushobora gutanga mu bijyanye n'urukundo imana ikunda umuntu turashobora kuvuga nk'abantu ariko turaba tuvuze mu mvugo yoroheje kuko urukundo imana ikunda umuntu ni urukundo rukomeye kandi ruteye ubwoba ibyo tubona hano ku isi byose umuntu tubona ndetse ufite impano z’akataraboneka aho umuntu ashobora gukora indege ni ubuhanga buteye ubwoba kandi buhambaye ikiremwa gishobora gukora imodoka ikiremwa gifite ubushobozi bwo gukora telefone ikiremwa gifite ubushobozi bwo kwigisha umwana akamenya kuvuga. uvuga ikiremwa gifite ubushobozi bwo gukora ibyo mubona hano ku isi amazu y'akataraboneka ari hano ku isi biva mu bwenge bw'abantu icyo kiremwa giteye gityo gishobora kuba mu isi isi irimo ibibazo ariko bagashaka ibisubizo byabyo kandi bikaboneka ubwo buhanga buteye buryo butangaje budashobora kugaragara ku kindi kintu icyo ari cyo cyose yaba intara ubwo buhanga umuntu agira ikaba itabushobora kubugira yaba ibintu byose bishobora kubaho biteye ubwoba kandi bihambaye bikaba bitashobora kugira ubushobozi nk'ubw'umuntu icyo ni kimwe mu bintu biranga urukundo imana yakunze mwene muntu umuntu uri hano ku isi tubona utangaje uhambaye ufite ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi kandi bihambaye uyu muntu tubona ukora ibyo tubona kuri uyu munsi wa none aho ibijyanye n'ikoranabuhanga bigenda bijya kure uyu muntu burya yaremwe n'umuntu n'ubwo bushobozi buhabwa n'imana icyo ni kimwe mu bintu biranga urukundo imana mu by'ukuri yakunze umuntu kurema umuntu ufite ubushobozi bungana burya kandi ubwo uyu ni umuntu wacumuye uyu tubona ukora ibyo tubona kuri uyu munsi wa none ni umuntu wasigingiye mu bijyanye n'ubwenge uyu muntu ukora ibikorwa tubona kuri uyu munsi wa none ni umuntu wakoze icyaha ubwenge buragabanuka ibi tubona byakozwe n'umuntu kuri uyu munsi wa none ni aho biri gukorwa n'abantu basa naho mu by'ukuri bari mu gisekuru cyo hirya cyane mu bijyanye n'iby'ubwenge kuko ibisekuru byacu ubwo ni abakurambere bari bafite ubwenge burenze ubwo tubona kuri uyu munsi wa none ibi byose tubona mwene muntu ashobora kugeraho byiza bigaragara

murongo wa makumyabiri na gatandatu imana iravuga iti turemo umuntu agira ishusho yacu ase natwe batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byose byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'ikiguruka hasi cyose imana mu muntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'imana niko yamuremye umugabo n'umugore nuko yabaremye uru ni urukundo rwinshi cyane mu bintu bitangaje dusomye muri uyu muronko ni uko ijambo ry'imana ritubwiye ngo imana niyo yaremye umuntu ariko ngo imurema ku ishusho yayo umugabo n'umugore ngo ni uko yabaremye namwe mwitegereze ibyo abantu bashoboye gukora ku isi mwitegereze ubwenge abantu bafite mwitegereze ibikorwa abantu bashoboye gukora amazu ateye ubwoba imodoka mu mabara atandukanye ushobora gukora kompiyuta n'ubu turi kwigana turi kwigana tutarebana bitewe n'uko umuntu yari afite ubushobozi bwo gukora ibintu kandi n'ubu arabufite umuntu ufite ubushobozi bwo kohereza ibyongajuru bikajya mu kirere bikajya gufotora abantu bafite ubushobozi bwo kuba bakora icyitwa fize bashobora kurasa mu kirere mu isegonde ikaba yagenda ibirometero birenga magana inani ubwo bushobozi umuntu afite mu by'ukuri reka tuvuge ngo ni kimwe mu bintu biranga urukundo rw'imana kuri mwene muntu mwene muntu uriho wese ku isi gushobora kuvuga ni urukundo imana yatanze umuntu wese uzi kuvuga ukundi kuvuga ukaba washobora gutondekanya amagambo ukaba washobora kwibuka eee mu by'ukuri ni ubushobozi imana yaremanye umuntu ni ubushobozi imana yaremanye umuntu ni urukundo rukomeye kuri mwene muntu kuba imana yarema umuntu uteye urrya ufite ubushobozi bungana burya namwe murebe n'uwafata umubiri wonyine imana yaturemanye imana ku bw'urukundo iduhereza ubwonko bushobora gutekereza ubwonko bushobora kwibuka ubwonko bushobora kubika ibintu ubwonko bushobora kumenya ibyo buvuga n'ibyo bureka bushobora gutoranya bukabika amabanga n'ibindi ubwonko bushobora kwibuka abantu umuntu yabonye akiri muto akagira abaye mukuru ubwonko bw'umuntu bukabika ibintu bingana bityo ubwo bushobozi imana yatanze ku kiremwa muntu butagira ibindi biremwa ni urukundo imana yari yararemanye umuntu kandi na n'ubu kimufitiye umuntu wese ushobora gutekereza ni ikimenyetso cy'uko nawe urukundo rw'imana rwakugezeho umuntu ushobora kuvuga ni ikimenyetso si yuko nawe imana yakwibutse ikagukunda umuntu ushobora kuba yakwibuka ni ikimenyetso si yuko imana nawe yagukunze ufite igifu ushobora kurya ibyo kurya igifu kikabyakira igifu cyamara kubyakira kikabisya, kikabyohereza mu mara matoya amara matoya akavangura ubwo intungamubiri zikajya mu mwijima ibikatsi bikamanuka mu mara manini imyanda igasohoka intungamubiri zigakoreshwa mu mubiri nawe ukaba ufite umubiri washobora gukora ibyo ni ikimenyetso cy'uko nawe urukundo rw'imana rwakugezeho nawe yagutekerejeho iragukunda iyo mashini yitwa kanwa ishobora guhekenya iyo mashini yitwa umuhogo ushobora kumanura ibyo kurya iyo mashini yitwa igifu ishobora gusya ibyo kurya umuntu yariye ikamenya kubivangavanga neza ikamenya gushyiramo indurwe ikamenya kubisya bikanoga iyo mashini ni urukundimana yagu ku nzira y'iguhereza iyo bimanutse hepfo bikagera mu mara matoya iyo mashini yitwa amara matoya ifite ubushobozi bwo kumenya ngo ibi ni ibikatsi ikagira ubushobozi bwo kumenya ngo izi ni intungamubiri intungamubiri zinyuze mu byitwa Kapirere zikajya mu mwijima mu by'ukuri iyo mashini iteye ityo ishobora kuvangura ibikatsi ikavangura n'intungamubiri ni ikimenyetso cy'uko urukundo rw'imana nawe rwakugezeho urukundo rw'imana ruragenda rukagera no ku mwijima imana igakunda umuntu ikamuhereza umwijima umwijima ushobora kugira ubushobozi bwo gufata za ntungamubiri zagezemo maze uburozi burimo umwijima ukabyica noneho wa mwijima ukongera gufata za ntungamubiri ukazohereza kugira ngo zikoreshwe umwijima ukamenya ngo amaso agaburirwa n'ibi umwijima ukamenya ngo igifu kigaburirwa n'ibi umwijima ukamenya ngo ubwonko bugaburirwa n'ibi iyo mashini ishobora gutekereza utabigizemo uruhare wowe mwene muntu ibiryo intungamubiri zigakwirakwira mu mubiri wose nta ushake utabitekereje utashizeho n'akabaraga izo mashini zigakora udakomandinze izo mashini zikiyobora nta kintu ushizeho nta mukozi ufite wo kuzihagararira nawe ubwawe nta kintu ushyiraho ni ikimenyetso cy'urukundo rw'imana kuri mwene muntu mwene muntu imana yaramukunze imukunda urukundo rukomeye cyane kandi ruteye ubwoba iradukunda iduhereza imashini yitwa ibihaha ibihaha birakira umwuka umwuka mwiza bikawufata bikawubika ibihaha umwuka mubi bikawusohora umwuka mwiza wamara kugera mucyo bita za alveole ubwo amaraso yamara kwandura akaza kwerezwa muri bya bihaha iyo porosesi isi yo kunyurana kw'amaraso meza n'amabi mu mitsi itandukanye uko gusohoka k'umwuka mubi hagasigara umwuka mwiza umuntu akawinjiza izo mashini zikora ibyo mwene muntu atabigizemo uruhare utabisengeye utabisabye utashyizeho umukozi utatanze amafaranga iyo mashini igakora buri kanya buri segonda nta ruhare rwawe bikikora bigakunda bigacamo ni urukundo rugaragara imana nawe yagushyizeho kuko ibyanditswe byera biri kutubwira yuko umuntu yaremwe n'imana ngo ariko ngo imana imaze kurema umuntu ngo imurema ku ishusho yayo tutaravuga ibyo mwene muntu ashoboye kugeraho bigaragaza urukundo rw'imana kuri mwene muntu n'umubiri bwayo imana yaduhaye ufite ubushobozi mu by'ukuri bw'ikirenga aho mu by'ukuri ibihaha bishobora gukora bigakora utashizeho n'akabaraga na gato bigakora utashizeho uruhare rwawe nuru na ruto urwo ni urukundo rugaragara imana yakunze mwene muntu imana ikabikorera twese cyakora icyaha cyaje kutwambura mu by'ukuri bimwe mu by'imana yari yaratugabiye nk'impano ariko kugeza kuri uyu munsi wa none izo mpano z'imana ziragaragara kuri mwene muntu turacyari hano mu gitabo cy'itangiro igice cya mbere aha ngo imana iravuga iti turemo umuntu agira ishusho yacu ase natwe imana mu by'ukuri idukunda urukundo rukomeye cyane aho umuntu ashobora kubaho ubwonko bugatekereza ubwonko bugapanga ubwonko bugashyira kuri gahunda kandi umuntu ibyo ubwonko bwapanze yabishyira mu bikorwa bikamuzanira inyungu kambabwire ngo ngo gukora ku bwonko kuzana inyungu ni ikimenyetso cy'urukundo imana yadukunze kandi ubwo rukundo na n'ubu izo ngingo imana yaturemeye imana ikaduhereza ugutwi kuzajya gutuma twumva ibyo abandi batubwiye ubutumwa bukaza abantu bakaba bavugira rimwe ari nk'icumi bose ukumva yuko bavuze ubwo bushobozi imana yaremanye mwene muntu ni ubushobozi buhambaye kandi buteye ubwoba aho muri iki gitabo cyitwa ubusobanuro bwa bibiriya muri uru rukundo imana yadukunze na nubu igikomeje kudukunda handitsemo amagambo akomeye muri iki gitabo cy'ubusobanuro bwa bibiriya harimo amagambo ateye ubwoba kuri iyi ngingo y'urukundo rw'imana ku muntu na nubu urwo rukundo imana irarutugaragariza muri aya magambo ari muri iki gitabo ku paje y'igihumbi na mirongo inani na rimwe haranditse ngo all heathenly took a deep and joy interest in the creation of the world and of man ijuru ryose ryari ryitaye kandi ryishimiye ku kuremwa k'umuntu ndetse n'iyi si being were a new and distinct order hano haranditse ngo umuntu akiremwa yari ikiremwa gishya kandi gitandukanye n'ibindi byose made in the image of God umuntu yaremwe ku ishusho y'imana uru ni urukundo ruteye ubwoba ni urukundo ruheranije aho imana mukurema umuntu yamuremye ku ishusho yayo And it was the dekoreyatoze dizayini dati deyi ishuri popirari popiriyiti de afu hano haranditse ngo abantu kandi byari mu mugambi w'imana y'uko abantu buzuriye isi lodi hasi giveni izi layifu tu de tirizi ofu vine ofu dekoresheni imana yari yaratanze ubugingo ku biti yari yararemye ku biti imana yari yararemye ngo niyo yari yarabihaye ubugingo hepfo haranditse ngo mani anada godizi supavijoni umuntu imikorere y'umubiri w'umuntu ibihagarikiwe n'imana hari abantu bajya bibwira yuko gukora k'umutima gukora k'ibihaha gukora k'igifu gukora k'umwijima gukora k'ubwonko ari ibintu biba mu buryo buri otomatike ariko ntabwo ariko bimeze ngo kugira ngo ibi bice by'umubiri bikore muri bimwe bigaragaza urukundo imana ikunda mwene muntu ni uko yaba umunyabyaha yaba umukiranutsi yaba abayituka yaba abayikunda n'abatayikunda urukundo rw'imana kuri mwene muntu ni kimwe ni uko ngo buri rugingo rwose rwo mu mubiri kugira ngo rukore ngo bibabe bisaba yuko imana ihahagarara rukabona rugakora ibyo imana ikabikorera abatuye ku isi bose abantu babyemera batabyemera babikunda batabikunda bayihereza agaciro batayihereza agaciro bayituka bayivuga neza bimwe mu bintu bigaragaza urukundo rw'imana igaragariza buri wese utuye ku isi uyikunda n'uyitayikunda uyemera n'utayemera ni uko ingingo z'umubiri za buri wese zikora kandi zigakora ari uko imana zihagaze hejuru ntabwo imana irobanura ku buto ngo ibwe ngo uyu ni umunyabyaha ntabwo impano irobanura ku buto ngo ngubwe ngo uyungu arankorera ntabwo Imana irobanura ku butoni ni ngubwe ngo uyavuga neza abantu bose muri rusange ku isi imana kugira ngo ingingo zabo zikore izihagarara hejuru zikabona zigakora kuko niyo yaziremye epfo haranditse ngo the physical organism of money is under the supervision of god hano haranditse ngo imikorere y'umubiri w'umuntu kugira ngo impagarike y'umuntu ikora ari uko ihagarariwe n'imana but it is not a like a clock which is set in operation and it must go it ariko imikorere y'umuntu ntabwo ntabwo imikorere y'umubiri w'umuntu iba imeze nk'isaha aho umuntu ashobora gufata isaha akayishyira ku gihe maze yikikoresha the hat bits the pills suxcess the pillsbrief suxcess the brief But the entire bingi is under supervision of God hano haranditse ngo gutera k'umutima uburyo tujya duhumeka kubisikana kw'impuhumeko ndetse no gukora k'umubiri wose muri rusange byose bikora ari uko imana ibihagarariye iri ni ijambo riteye ubwoba kandi rikomeye kuri twebwe abatuye ku isi n'iyo umuntu atari gukunda imana niyo umuntu ari gutuka imana niyo umuntu atari kwemera imana ajya amenya ngo no kugira ngo aka kaboko nshobore kugakoresha n'uyu munwa ndi kuvugisha byanze bikunze biri gukora ari uko imana ibikoresheje ntabwo ari ibintu bikora mu buryo mu by'ukuri bwa otomatike ahubwo imana irakora bikabona bigakora andi godi wu wu live andi move andi awa biyingi andi have awa biyingi binyuriye mu mwana ubuzima bwacu bubaho binyuriye mu mwana dushobora mu by'ukuri kwigenza binyuriye mu mwana impagarike yacu ikomeza kubaho byose ntabwo imana yaremye umuntu ngo itange amategeko ngo umubiri uzajya ukora urya ngo maze ngo bijye bikora bityo ahubwo umubiri iyo ujya gukora imana irasunika bikabona bigacamo epfo Uh, each ht each belief is the inspiration of him who bldeth into the noise of adam the, the breath of life the inspiration of the ever present god the great aiam hano haranditse ngo guhumeka iyo tubonye umuntu ari guhumeka abari ari cyuko ari imana aba ari ikimenyetso cy'umwuka imana yatanze ubwo yahumekeraga muri adamu umwuka w'ubugingo rero bantu b'imana iyo tubona umubiri uri ugukora tukabona impagarike iri gukora reka tubabwire ngo ni ikimenyetso cy'urukundo rw'imana ku muntu kandi kugira ngo abantu babyumve iyi isi ari iyawe ari woho wayiremye bakagutuka ijambo rya ntibarihereza agaciro ibyo bakoreye byiza ntibabibone bakita yuko aribo babikoze bakabiguhuguza bakabyima n'abana bawe wabigeneye isi waremye bakayangiza sinzi yuko ashobora kubagirira neza kubona imana ikitugirira neza mu isi abantu bagishobora kuvuga mu isi kandi bayihemukira abantu bagisho imibiri yabo ikiri mizima mu isi kandi bayihemukira abantu bakiyangirisha icyaha ariko imana igakomeza ikabarinda mu by'ukuri ni ikimenyetso cy'urukundo rw'imana ku batuye ku isi aho birushijeho gukomerera abayanga abayituka abatemera yuko ibaho abatabikozwa n'abatabihereza agaciro bose ubu rukundo rw'imana rubageraho aho turaharangije aha kabiri hagaragaza urukundo rw'imana kuri mwene muntu ni uko ibintu byose bituma mwene muntu agira umunezero ibintu byose biri mu isi bituma umuntu abona umunezero icyo ni kimwe ibintu byose bituma umuntu abaho ntapfe ibintu byose bishobora gutuma mwene muntu agira umutekano na n'ubu bitangwa n'imana ndasubiramo ibintu bishobora gutuma tubaho ku isi ubwo ni ibyo kurya ibintu bishobora gutuma twishima ubwo ni ibyaremwe ibintu bishobora gutuma habaho umutekano ubwo ni ubwenge byose ni imana ibitanga n'uyu munsi wa none mu gitabo cyitangira igice ni cya mbere hatubwira amagambo akurikira mbere na mbere imana yaremye ijuru n'isi isi yari itagira ishusho yariho ubusa yariho ubusa busa umwijima wari hejuru y'umurengeri maze umwuka w'imana yagendagendaga hejuru y'amazi imana iravuga iti habeho umucyo umucyo ubaho imana ibona umucyo ko ari mwiza imana itandukanye umucyo n’umwijima imana yita umucyo amanywa maze umwijima iwita ijoro buragoroba buracya uwo ni umunsi wa mbere mbega urukundo ruteye ubwoba imana ikunda mwene muntu umucyo tubona bugacya abantu bakajya mu mirimo hakeye hagaragara hari umucyo birahenze cyane ubwo ni urukundo rw'imana abatari kubyumva bitewe n'uko tutabigura mwihangane ihangane mu byumve umucyo tubona ku manywa igitabo cy'imana kiratubwiye ngo ni imana yawuremye ntabwo imana yawuremye ngo nirangiza iwisubize nanubiracyawutanga ikabisikanya ijoro n'amanywa ikabihereza mwene muntu itarobanuye ku butoni isi yose muri rusange urwo ni urukundo imana ikundikire ikiremwa muntu itarobanuye ku butoni abayanga ndetse n'abayikunda ubwo ni urukundo kandi urwo rukundo imana yakunze isi igikomeje gukunda isi ni uruturarikira kongera kugarura ubwenge bwacu tukamenya yuko ibyo duhakwaho buryo tuba twahatswe nabi wahakwa neza yahakwa ku mwana kuko imana niyo mu by'ukuri yagaragaje urukundo ikunda umuntu ikirugaragaza irugaragariza batayikunda imyaka myinshi mwene muntu ariho acumura ayigomera umucyo turacyawubona ni impano y'imana kuri mwene muntu n'iyo tutavuga agaciro k'umucyo imana iduhereza tukawubona ku manywa nijoro ikaduhereza ijoro ariko reka tuvuge ngo imana yatanze ikikwereka agaciro kawo nuko iyo bwije ibikorwa remezo leta itangaho amafaranga mu bihugu byo ku isi birimo kugura imigozi y'amashanyarazi kugira ngo icane bwije namwe muzi yuko amatsinga adahendutse arahenda kugira ngo dushakure urumuri rwitwa artificiel rw'urukorano kuko urw'imana ruba rwikubye haje hajijoro ikikwereka agaciro k'umucyimana yaduhaye bari nganda zikora amasinga ziri ku isi urebe uko zingana n'amafaranga zivana n'amafaranga twishyura kugira ngo tuzabone kuri uwo mucyo w'umukorano bara amafaranga agendera ku matara ari mu isi amurika kugira ngo turebe igihe bwije kusanya uwo mutungo ku isi uko ungana ni mwinshi cyane bari umutungo ugendera mu by'ukuri kuri ibi byuma by'amapoto twagiye dushyiraho mu isi kugira ngo tubone umucyo birahenze birenze n'ubwenge ni amafaranga y'ikirenga ni menshi cyane numara kubara uwo mubare ntubare ibyo mu nzu yawe gusa ntubare n’iby’umuturanyi ntubare n'iby'igihugu utuyemo gusa bari si yose amafaranga ajyanwa mu bikorwa by'amashanyarazi urebe ngo nangahe uramenya agaciro k'umukinani duhereza mu buzima bwa buri munsi ntacyo twayishuye ubwo ni urukundo rw'imana kuri mwene muntu ngaho murebe umucyo w'umukorano ayo tutangaho ku batuye mu gihugu cy'u rwanda iyo amayinite ashize muri kashi upfa waba barawukupa bugatangira kwirwariza ariko umukimana yaduhaye w'amanywa ntiwikupa turawubona tutawuguze iminsi yose ubwo ni Imana ikunda mwene muntu kandi nubu kuba tugura umuriro w'amashanyarazi bwije ni icyaha cyaje mu isi mu gihe cya damuna eva icyaha kitaraba ako kaga ntako bari bafite n'ibi biduhagitse bituma tutabaho neza hano ku isi si uko imana itadukunda ahubwo ni icyaha cyazanye ibyago ku isi imana ita uruhare imana nta kitagize ngo itabare mwene muntu ahitamo nabi ariko muri uko guhitamo nabi n'ubundi urukundo rwayo ruraza rukadusanga icyo ni kimwe mu bituma tubaho hano ku isi bitangwa n'imana nk'urukundo ikunda mwene muntu imana iravuga iti habeho isanzure hagati y'amazi rigabanya amazi n'andi imana iremye iryo sanzure bigabanya amazi yo munsi y'isanzure n'ayo hejuru yaryo biba bityo imana yitira iryo sanzure hejuru buragoroba buracya ni umunsi wa kabiri sanzure imana yaremye naryo rifite icyo rimaze kuri mwene muntu isanzure tubona dufitiye umumaro ukomeye cyane buriya umwuka mwiza tubona kugira ngo tubone imvura kugira ngo tubone ndetse n'ibindi mu bijyanye n'icyo bita kirima ubukonje cyangwa ubushyuhe isanzure na ryo ribigiramo uruhare kugira ngo tubeho mu kirere cyiza gituje kimeze neza kitarimo imvura kitarimo imbeho ibyo byose bigenwa mu by'ukuri n'iki kintu imana yarishyiriyeho mwene muntu ariko kandi niyo witegereje isanzure ugaheza amaso hirya no hino ukitegereza binezeza umutima ubwo ni urukundo Imana n'ubundi yarikunze mwene muntu kandi ikindi gikomeye isanzure rimari isi ku batabizi ibi bintu bijyanye na kominikasiyo kuba watelefone umuntu akakumva byose bigenwa n'isanzure ubwisanzure ubwo ritabaho ntabwo byari gukunda kuba abantu bashobora gukoresha interineti bigenwa n'isanzure ubwo iyo ritabaho ntabwo byari gukunda kuba mu by'ukuri kuri uyu munsi wa none mu isi harimo ibyogajuru byose bigenwa n'isanzure mwayo dekominikasiyo mu isi ifitanye isano n'isanzure ni urukundo imana ikunda umuntu irabigena irabitekereza ibidushyirira mu isi ibirinda ku manywa na nijoro kugira ngo bigire icyo bimarira mwene muntu ngaho nawe wibaze urwo rukunda imana idushyiraho ukuntu rungana ariko tukanga tugacumura icyenda imana yavuga ati amazi yo munsi yo mu ijoro yateranira hamwe ahumutse haboneke biba bityo imana yita yitahumutse ubutaka iteraniro ry'amazi iryita inyanja imana ibana ko ari byiza imana iravuga iti ubutaka bumeze ubwatsi n'ibimera byose byera imbuto ku butaka n'ibiti byera imbuto ku butaka zirimo utubuto twabyo igiti cyose cyera imbuto zikwiriye ubwoko bwacyo biba bityo ubutaka bumeze ubwatsi ibimera byose byera imbuto zikwiriye amoko yabyo n'ibiti byera imbuto zirimo utubuto twabyo zikwiriye amoko yabyo imana ibona ko ari byiza buragoroba buracya uwo ni umunsi wa gatatu iryo rirakomeye habayeho gutandukanya ubutaka n'amazi bikozwe n'imana ntawe utazi agaciro k'amazi aya mazi mubona adakama tukayakoresha mu bijyanye n'isuku tukayakoresha mu bijyanye no guteka tukayakoresha mu bijyanye no kubaka tukayakoresha akabyara amashanyarazi aya mazi mubona atari yakama ku isi isi ikaba igifite impano ikomeye gusumba izindi yitwa amazi kandi buri wese agerageze gukarishya ubwonko bwe n'ubwenge bwe aya mazi ni impani ikomeye cyane ubuzima bwa mwene muntu kubona atarakama kuko akamye twapfa tugashira Imana ikabikora tukaba tugifite ikiyitwa amazi ku isi tukaba tugifite ikiyitwa amazi nk'urukundo rw'Imana ikazajya iyarinda tutazi yava nubwo mu isi iyo tumaze kuyabona dushobora kuyagura ariko imana yo yayatangiye ubuntu kugira ngo agere kuri mwene muntu ikayarinda ntashire ntakame kandi mu isi bagikora ibyaha bacyanga imana ni urukundo imana ikunda mwene muntu cyo ni kimwe kandi buri wese agerageze gukarishya ubwenge ibaze nawe amazi abuze mu isi habiki ariko nkurukunda imana ikundi se imigezi ntirakama turacyabona amazi ntuzajya ubona bari kuguhereza utuzu kanywa ntuzajya ubona nzu bari gukoropa ntuzajya ubona batetse ibiryo ukajya ujye umenya ngo wariye ku rukundo rw’Imana. nubwo umuntu ajya yicara ngo nayaguze desa nta mafaranga yange nayavomye kuri robine nishakiye naguze amatiyo n'ibindi jya ugerageza kuzamura ubwenge uburenze kuri ayo matiyo zamura ubwenge uburenze kuri iyo desa watanze iyo atabaho wari kuyagura uwashaka ukaba wayatanzeho na miliyoni imwe ku bidori imwe iyo miliyoni watanze ntabwo wari uyazanye kuko yabuze abantu bajya bashyiraho na za miliyari ngo bayabone kandi wenda atari buboneke ariko kuko ukundi Imana ikunda mwene muntu yarayaduhaye ku buntu icyaha nicyo cyatuzaniye akaga ko kuyagura ariko ubuntu bw'imana bwo n'ubundi buracyagaragara imigezi iracyatemba mu imana itanga ibiti bantu b'imana turi kumwe muri iki kigisho wite wibeshya ngo uyu muceri nawuguze ku yange ibi birarayi nabiguze ku yange izi mbuto ntige wazishaka uba wibeshye cyane ibyo turya by'ibimera byose kubona igitoki cyeze ukabona kireze ukakigura mu isoko iyo hirya utarebye imana utari kureba yari iri gukora akazi gakomeye ko kuzeza cya gitoki mbega iyo Imana idakora ayo mafaranga wari kuyapfa n'amafaranga ni ibipapuro ku bantu batabizi amafaranga ni ibipapuro ibyo impande yarembye bivuye aho aya mafaranga ntabwo twayarya abantu bajye bagerageza kuzamura ubwenge bugere nk'aho burebye ahandi iba abantu bicara akabona afite amafaranga akabona akomeye akabona akazi ntacyo ari cyo ayo mafaranga ubona ari mu mufuka ayo ubona ari muri banki ayo ubona ku gasozi ubwo ni ibyo utunze ibyimana yaremye bivuyeho ntago wayarya rero burya ntuzajye ubona wariye uteye kuzajya wigora mu bwengu uri ugutekereza ngo ni amafaranga yawe n'imbaraga zawe oya ni uko imbaraga z'imana zivanze mu byaremwe bikera imana ibihagaritse igihembwe kimwe mu isi ntibyere igihembwe kimwe gusa ntibyere ab'isi bose bashirira icyarimwe ariko urwo rukundo imana iracyari rugaragaza isi abagome abicanyi abasambanyi abarozi imana iracyabibahereza ngo kandi ku munsi w'urubanza ngo ibyo imana yagiye itanga ku isi nk'urukundo rwayo ngo abantu ntibabibone ngo nibyo bizaba umushinja wabo ngo abantu bibwira ngo yuko ngo baba bariye ngo bitewe n'uko ngo bashoboye gukora ngo bitewe n'uko bafite amafaranga ngo ibyo imana yaremye nibyo bizabashinja yuko bitabonetse kuko bari bafite amafaranga ahubwo byabonetse bitewe n'uko imana yabimejeje rero umuntu wese ashaka yaca bugufi umuntu wese ashaka yamenya ubuzima tubayeho kubona tubaho ni ikintu gikomeye nawe reba umwuka duhumeka imana iwe mu kirere ugahagarara rimwe gusa iminota icumi bihagije ngo ku isi ntihabihakiriho ikiremwamuntu ariko imana iracyatanga iyo mpamvu y'umwuka mwiza iyo umuntu yarwaye bari kumwongerera umwuka nibo wamenya uko bimeze ariko nk'urukundo imana ikunda mwene muntu iracyatanga umwuka wo guhumeka ni urukundo imana ikunda mwene muntu Imana iravuga iti mu isanzure ry'ijoro habeho ibiva bitandukanye amanywa n'ijoro habeho kuba ibimenyetso no kwerekana ibihe n'iminsi n'imyaka bibereho kuvira mu isanzure ry'ijoro kugira ngo bivire isi biba bityo Imana ireme ibiva bibiri binini ikiva kinini cyo gutegeka amanywa nigito cyo gutegeka ijoro irema n'inyenyeri imana ibishirira mu isanzure ry'ijoro kugira ngo bivire isi kandi bitegeke amanywa nijoro bitandukanye umucyo n'umwijima imana ibona ko ari byiza buragoroba buracya bantu b'imana imana izadukorera iki ngo tumenye uko idukunda imana izadukorera iki tumenye uko idukunda abashakashatsi bo ku isi baba bakeneye guhenura isi no kuyibeshya no kuyishyira ku gasi no kubuza abantu ubwenge ntabwo bashobora kutubwira aho ibi bintu bikomoka usibye guhimbahimba no kubeshya abantu ngo bakomeze kuba mu mwijima ariko iyo tubona ukwezi ni impano y'imana iyo tubona izuba ni impano Imana irabitanga dufite amanywa tukagira ijoro byose bifite icyo bimariye ubuzima bwa mwene mu izuba rihagaze namwe muri mbi byaba ku isi n'ubundi twashira nta kintu na kimwe imana ahereye muntu hano ku isi ashobora kuba ngo ashobora kubura ngo abeho izuba rihagaze abantu bapfa bashira ko byagenda ubuzima hano ku isi ntabwo bwashoboka ariko imana mu rukundi dukunda racyaduhereza izuba imyaka ikera abantu bakabyiyitira mu rukundo rw'imana makumyabiri imana iravuga iti amazi yuzuyemo ibyigenza byinshi cyane bifite ubugingo kandi inyoni n'ibisiga bikururuka isanzure ry'iju imana irema ibifi binini byo mu nyanja n'ibintu byose byigenza bifite ubugingo amazi biyuzuramo nkuko amoko yabyo ari irema n'inyoni n'ibisiga byose nkuko amoko yabyo ari imana ibona ko ari byiza imana ibihumugisha iti mwororoke mugwire muzure amazi yo nyanja inyoni n'ibisiga byororoke mu isi buracya uwo ni umunsi wa gatatu ibyaremwe byose tubona binezeza mwenemu nta kintu kibaho ni uko isi yabaye mbi iby'imana yaremye bitewe n'icyaha bigahindana ariko bitarahindana badamu n'abeva ngo bari bazi gukina n'ibyaremwe bagakina n'intare bagakina n'indogobe bagakina n'impara bagakina n'imparaga ngo niwo wari umunezero wabo ariko mwene muntu araza yangiriza isi none isi yaje nk'umuvumu ariko na n'ubu iby'imana yaremye ni wo munezero wa mwene muntu wakuraho ibidusomye ubwo ni bifite ubuzima imana yaremye natwe ubuzima ntabwo bwatubera bwiza ngo bunezeze ariko imana yarabiremye kugira ngo bijye binezeza mwene muntu n'ubwo isi yabaye icyaha bikangirika ariko biracyari umunezero wa mwene mwenemu ubwo ni urukundo imana ikunda mwene mwenemu iki gice turakirangije buri wese ntagerageze gukurura ubwenge maze witegereze uri kubona imbaraga zawe muri ibi za iki zatanga izuba imbaraga zawe zameze imyaka imbaraga zawe zakurura amasoko imbaraga zawe zazana ibyaremwe uri kubona muri ibi byose icyo imbaraga zawe zashobora ni iki nta na kimwe habe na busa byose bikomoka ku mpana nk'urukundo ifitiye mwene muntu amafaranga yaba ibishagari ibi atari mpani bitanu bivuyeho amafaranga yawe akimaza iki n'iki na kimwe iby'imana yatanze nibyo bifite agaciro twebwe ibyo dutekereza ko bifite agaciro nta naka na kamwe ariko ngo ibi byose ngo imana yabishyiriyeho ni ukugaragaza urukundo ifitiye mwene mwenemu iki ni igika cya kabiri turangije igika cya mbere ni ubwenge imana yaremanye umuntu nibyo umuntu ashoboye kugeraho nk'urukundo rwayo ku muntu igika cya kabiri nibyo yaturembeye ngo bijye bitubeshaho iracyabitanga ibihaba binabeza ku rukundo imana ikunda umuntu kandi umuntu imana ihereza ibi ayangura umwuka arayituka ntayikiranukira ntayikunda akunda satani gusumbya imana yewe n'ubu mu isi mu isi dutuyemo iby'imana yanga iby'impande idakunda ibyo imana yabujije mu yindi mutwe ni ibyo umuntu akora nkur'uko uyihima ariko imana iracyadukunda ikatwereka urukundo urwaye icyo tugiye gusorezaho ni urundi rukundo ruhebuje ibi byose tumaze kuvuga imana yadukunze ni ugutanga umwana wayo w'ikinego kugira ngo aze gupfira umunyabyaha ubwo ndavuga yesu ibi twavuze byose igihe buje ibyo byose tumaze kuvuga ku rukundo imana ikunda umuntu ni ukwiyangiriza k'umuntu umuntu agahitamo nabi kandi mu by'ukuri imana nta kitambugengego atazahitamo nabi kuko ngo umuntu akimara kuremwa mu gitabo cy'itangiriro imana yari ati iki giti kimenyekanisha ikibi ni cyiza ntuzakiryeho uko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa abakurambere n'abahanuzi ngo abamaraika bahoraga muri Edeni ngo baje kuburira Adamu na eva yuko hari umumarayika wacumuye ngo maze ngo abamarayika bakababwira ngo ntimuzatandukane kuko umunsi mwatandukanyeho umunsi muzibeshya mu gatandukane mu mushingano azabakoresha icyaha ngo abamaraika ngo babasuraga inshuro nyinshi kugira ngo uwo mumarayika mubi wacumuye atazabakoresha icyaha ngo ariko ubwo weva yahuraga n'umushukanyi akifuza ibirenze iby'imana yavuze agakora icyaha karya kuri ra tunda yarizaniyeho adamu ngo maze uhereye uwo munsi adamu na nawe bariye kuri iryo tunda ngo icyaremwe cyose gikatirwa urubanza rwo gupfa umuntu yari atakaje amahirwe yo kuzongera kubaho akimara gukora icyaha ariye kuri ra tunda ntacyo yari kuzakora nta gukiranuka yari ngo imana imana imwemere byari birangiye ariko imana mu rukundo rwayo rwinshi mu gukunda mwene muntu iteganya inshungu nk'uko byanditswe muri yohani igice cya gatatu mirongo cumi na gatandatu ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo yo keneye kugira ngo umwizeye wese atarimbuka ahubwo azahabwe ubu ngingo buhoraho ng'uru rukunda imana yakunze isi iduhereza yesu aza muri iyi si yambara umubiri w'abantu avukira mu kiraro cy'inka kugira ngo azaducungure ageze mu isi igitabo cya yohani gice cya mbere ku murongo wa mbere ukugera hepfo uhereye nko ku murongo wa gatanu haravuga ngo ngo ab'isi baramwanga baramwanga ntibamwemera uwo ni yesu muzabisome mu gitabo cya yohani igice ni munani kuri mirongo ine kumanuka ngo bakazajya bamubwira ngo ni dayimoni ngo afite dayimoni ariko icyari cyaramuzanye ni mwene muntu yesu bisoza apfuye urupfu rwo musaraba urupfu ruteye isoni ariko ngo urwo rupfu yemeye gupfa gukwaro kugira ngo mwene muntu yongere guhabwa amahirwe yo kuzabana n'imana mu ijoro Yesu arabidukorera nk'uko byanditse mu gitabo yesu adukorera ibyo bintu biteye bityo urwo rukundo rungana rutyo imana irarudukunda itwereka urwo rukundo ari narwo du dusorejeho muri iki gitabo cy'ibihamya umuzingo ni uwa mbere paji ya magana abiri mirongo itanu na gatandatu urukundo ruteye ubwoba haranditse ngo n'indi ushobora gusobanukirwa urukundo imana yatugaragarije Abamarayika bo mu ijuru barabyitegerezaga bagatangara agahinda kari kuzuye ijuru ryose ubwo yesu bamushyiragaho ikamba ry'amahwa uyu yesu wari waje gupfira mwene muntu ngazongere guhabwa aya mahirwe abantu bari uyu umujinya uteye ubwoba wa kidayimoni bumva yuko bashaka kwica umucunguzi kandi wari wara, wari waraje kubabambirwa sirsatete la corone de pin ku mutwe wa yesu bahashira ikamba ry'amahwa le sacule de toutes ces bresil amaraso yamanukaga mu bikomere bye byose c'est la conséquence du péché dupechiii bijari ngaru kazi cha mwene muntu yakoze rieno repia menele a abandone la gloire la majeste celeste de sandre dans un monde pécheresse pour y être en je te pas ce qu'il venait de sauver pour mourir finalement sur la croix rien sinon l'amour éternel hano Hanu ngo na kintu na kimwe cyari gutuma yesa sigubwiza bwo mwijuru aho yari umugaba mukuru ukomeye wingabo zo mwijuru ngo aze muri isi yabanyabya asuzugurwe kandi yangwe apfa urupfu rwo kumusaraba nta kindi cyabimukoresheje ni urukundo rw'iteka ryose la mure yesu yari afite urukundo rwo gucungura umuntu kire sitera tujure urwo rukundo imana yagaragarije isi mu kuduhereza umwana wayo ngo ruzahora ari amayobera ruzahora ari amayobera remokerise merewe burasifeme

kuba yesu yaravugaga ngo ni umwana w'imana abari abatambyi bakuru bakazajya babikoba bakabituka leperezante virigeresi rutante pasede bushambushe abamwisekeraga n'abari bari kumutuka bajyaga babiganira bakabibwirana ariko kubw'urukundo rwinshi yakunze isi yemeye kudupfira ibyo arabirenga apfira umuntu wamukobaga sata ntirema puripo se sionde ture satani yaragiye yihanga mu bantu bose bari bari muri icyo giterane aho yesu yaragiye gupfira commence par le souverain sacrificateur satani yakoreye mu batambyi bakuru les anciens satani yakoreye mu bakuru les remplis de frinds relieuse mu mwuka ukomeye w'ubugome kandi andi byookaana s pa lem espi le le hano haranditse ngo imikorere yabo nibyo bakoraga byose

e igitangaza umwana w'imana yamerewe nabi bamwikoreza umusaraba ku bitugu bye ashakepa resakure de sebre kuri buri ntambwe mu by'ukuri amaraso yamanukaga mu bikomere bye antolepa la fure de puliki reweleze nemi azengurutswe n'abagome b'abicanyi bakomeye pare de sipitakire envizibule azengurutswe n'abadayimoni batagaragara irekondo jiswa oriye de kirisifikasiyo baramujyanye bamugeraho kumubambira maze baramubamba bene data ngo urukundo rukundo byose imana yadukunze nubwo twari twagaragaje byinshi bigaragaza urukundo imana yakunze mwene muntu harimo n'uru rukundo rwo kuza k’umwana w'imana y'esu agapfira kuri iyi si urupfu rumeze rutyo kugira ngo umwize wese atazarimbuka ahubwo azahabwe ubugingo buhoraho twese mu by'ukuri twasabirana ngo imana iduhereze umutima wo kumva urukundo rw'imana wo kureshwa n'urukundo rw'imana dusa n'uko imana ishaka tuyisange tuyikunde imana ibiduhera ubuntu mu izina rya Yesu amena amena imana ishimwe cyane ku bw'iki cyiza gitambutse mu matwi yacu izina ryawe rihabwa icyubahiro rero reka n'ubundi dukomeze gushimira abadukurikiranye mwese muri hafi na kure kandi benshi bamaze kubitugaragariza haba ari abari kuri yutube cano ivugurura n'ubugorozi cyangwa se abari kuri radiyo rayizi ijwi ry'ubugorozi benshi babitugaragarije batubwira bati turabakurikiranye reka twongere tubahe ikaze ngo tubahe ikaze mu izina rya yesu rero reka n'ubundi reka tubabwire yuko amateraniro akomeje kandi mwumvisha yuko no kuba tubonye ano mahirwe yo kuba duteranye tukaba duteranye turi benshi mu by'ukuri turi umugabane munini kandi uri ahatandukanye narwo ni urukundo rw'imana rero reka dukomeze tubabwire yuko n'ubundi byiza nk'ibi ngibi ibyo twatangiye gusogongeraho birakomeje tugiye kwakira umwigisha wacu wa kabiri nawe araza kutugezaho iby'imana yaduteguriye turaza kumuhamagara nawe araza kubibwira haba nyuma araza gutoranya indirimbo imwe mu za magana abiri hanyuma turirimba ane namwe aho muri mushobora kuza guhaguruka mukananura ingingo nuko hanyuma akaza gukomeza akatwigisha reka rero ntidukomeze kubatindira ahubwo tubabwire yuko mwakomeza kwandika ibitekerezo byanyu turimo kubabona abari muri zambia abari muri kongo ndetse n'ahandi mwakomeje kutwandikira mwese mwese turabakiriye mu izina rya yesu kandi n'abandi mukomeze mwandike ibyifuzo byanyu n'ibitekerezo byanyu turakomeza kubyakira reka tutabatindiye tumuhe ikaze atambuke aze atoranye iyo ndirimbo hanyuma aze gukomeza atwigishe ni karibu murakoze mwese abaduteze amatwi munadukurikiranye aha kuri uyu murongo dukoreraho tubaramukije mu izina rya yesu uwiteka abahire tunejejwe n'ibyiza imana yatugiriye ni ubuntu bukurikira ubundi twagize amahirwe yo gukurikirana icyigisho kibanje cyatwerekaga urukundo imana idufitiye rwigaragarije mu kuturema nta komande dukoze kwigaragariza mu kutuzengurutsa ibindi byaremwe bitandukanye kugira ngo tuzabigirireho umunezero ibyo byose ni kubw'imbabazi z'imana ibiheregwe icyubahiro muri make tugiye kuririmba indirimbo ya mirongo ine na gatandatu hanyuma dufatanye mu cyigisho uwo mugiye gufatanya muri uyu mwanya ntitwa ntakirutimana steven tugiye kuririmba iyo ndirimbo ya mirongo ine na gatandatu uhereye kare twabahaye ikaze kugira ngo mufatanye natwe kandi abamaze kuhagera murumva ko turungutse rwose rero n’ibikurikiye mukomeze kubitegera amatwi ntimuguhe agacuho mukomeze musabe imbaraga z'imana kugira ngo zibane n'imitima yacu n'iyanyu iki ijambo ry'imana ryatumwe kutumarira tukiriho rigere ku mugambi wacyo kuko icyo twaherewe ubuzima ngo ni ukwitegura ubuzima bw'ahazaza tugiye kuririmba iyo ndirimbo rero ni indirimbo itubwira ngo gihora undinganirije amagambo atunganye turaririmba gihora undinganirije amagambo atunganye umugure menye ukuri kw'amagambo yawe nkunda amagambo yawe kwamba ku amagambo meza cyane anera ibyishimo byinshi ni yo meza ndayakunda nta kirisita leta abantu bose amagambo atunganye nimwitabe ba nyabyaha mwumvibyubugingo abayobozi tuza nta magambo atunganye amagambo meza cyane anera ibyishimo byinshi niyo meza ndayakunda nawe menyesha bose ubutumwa nta magambo atunganye ntimuze mubabarirwe mu mbibi by'ubugingo yesu niwe mukiza utwongera ubugingo amagambo meza cyane andera ibyishimo byinshi ni yo meza ndayakunda nta dusenge data w'imico myiza wuzuye urukundo n'imbabazi nyinshi turagushimye cyane bw’imbabazi zawe nyinshi watugiriye waturemye tutakugishije inama ducumura twanze inama zawe nziza ziturehereza mu byiza wari waragenye yuko tumenye icyiza gusa imico yacu ivangirwa n'umwanzi satani ukwanga natwe akatwanga kubw'urukundo uradukurikirana uraducungura utanga umwana wawe w'ikinege bigaragara ko nijoro ryose wari kuritanga kugira ngo umwana w'umuntu yere kuzimira ni urukundo rwinshi ubihererwe icyubahiro twishyize mu biganza byawe muri uyu mugoroba kubw'icyigisho kimaze gutambuka kitugaragarije urwo rukundo rwawe rwagaragariye muri ibyo byose n'uyu mwanya tugiye kwiga ijambo ryawe washyize mu isi ugendikishije kubera ubwenge bwacu bugufi butari gusobanukirwa n'imigambi yawe nyuma y'uko bumaze kudindizwa n'icyaha turakwinginze ngo umwuka wera ahagarare ku bitekerezo byacu atuyobore mukuri kose aduteresha intambwe nziza yo kukwegerezwa nugaruka uzadukire mu bwami bwawe abana bawe batataniye hirya no hino bari kuri uyu muronko badutegeye amatwi tugiye kuganira ijambo ryawe banatangiye bumva uduhe ubwenge budacogora uturinde kujya kure yawe uturinde ibiduhugenza n'inyoni zishobora gutoragura ibyo twize uzadushoboze gushyira mu bikorwa ukomeze kuturinda satani uzaduha amaherezo meza tubisabye mu izina rya yesu amen nk'uko twari tumaze kubivuga tugiye kuganira namwe ijambo ry'imana ijambo twigana muri uyu mugoroba ni ijambo kirisito yavuze igihe yari ari ku isi yerekana umurimo wamuzanye ku isi maze abwira abantu ko bakwiriye kumwigiraho ijambo rero twigana muri uyu mugoroba twahisemo gutoranya mu magambo menshi bibiri yuzuye ni ijambo ritubwira ngo munyigireho tugiye kwigira kuri kirisito ehh ibyo turi bumwigireho muri iri jambo turiga ibyo yavuze ariko turiga imigabane itatu ingingo ya mbere turi bwigane ku kwigira kirisito ni ukumwigiraho uba ingingo ya kabiri turi buze kwigana ni ingingo itubwira ngo ehh ni ingingo ya kabiri itubwira ngo guca bugufi ingingo ya kabiri tuza kwigana ni ingingo itubwira ngo kumwigiraho guca bugufi iya gatatu turi buze kwigana ni ingingo itubwira ngo koroha mu mutima izi ngingo ukwa ari eshatu turaza kuzirebera hamwe mu magambo kirisite yavuze yivugiye ari ku isi ni ukuvuga ngo ntabwo tugiye kumuhimbira ahubwo turaza kuvuga ibyo yavuze maze turebe uburyo dushobora kugira icyo cyitegererezo n'icyo gishobora kutumarira ntabwo kirisito adukurubanira inyuma ye nk'ukuruye umwanzi ahubwo ngo ajya abanza agaca imbere yacu akabanza yanyura aho tuzashinga ikirenge amahwa yakagombye kuduhanda akabanza yayahwambika ngo maze ahasigaye tukazahanyura ariko dufite umutekano ni ubwo ntabwo ntabwo dusaba gushinga ikirenge aho twihimbiye ahubwo dusaba ko dushinga ikirenge aho yabanje guharura ni ukuvuga ngo inzira y'umubabaro inzira y'ibigeragezo inzira yo gutukwa inzira yo kwangwa inzira yo gukundwa inzira yo kurira inzira yo guhozwa izo nzira zose yazinyuzemo ashaka ko n’abagaragu be bamukurikira aho yanyuze kugira ngo bazasoze babaye intwari maze bazambike ikamba ryo kunesha mu gitabo cya matayo yanditse yandikishije ijambo yararivuze mata yararyumva araryandika ni ryiza riranditse rigira riti igice ni icya cumi na kimwe umurongo wa makumyabiri n'umunani mwese abarushye n'abaremerewe ni muze mu nsange ndabaruhura mwemere kuba bagaragubanye munkigireho kuko ndi ndumugwa neza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu imana ishaka yuko Yesu ashaka ko tumukurikira ngo ariko twemeye kuba abagaragu be. icya kabiri tukamwigiraho tukamwigiraho ibintu bikurikira avuze bibiri ariko twongeyemo n'icya gatatu batubwiye ngo dukwiriye kumwigiraho kugwa neza no koroha mu mutima ibi bintu uko ari bibiri ndetse na kiriya cya gatatu twavuze batubwira ijambo icyo bizatuzanira ku murongo wa mirongo wa makumyabiri n'icyenda mo hagati haranditse ngo kuko ndumugwa neza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu nitumara nitugwa neza tukicisha bugufi e tukoroha mu mutima umusaruro tuzabikuramo ngo ni ukubona ikiruhuko cyo mu mutima iki kiruhuko cyo mu mutima ntabwo kizigera kibonwa n'abantu bikakaza ntabwo kizigera kibonwa n'abishyira hejuru ntabwo kizigera kibonwa n'abagwa nabi ahubwo kizabonwa n'abantu ngo baca bugufi ni abantu bagwa neza ni abantu boroshye mu mutima ibise iki ingingo ya mbere tuza kuvuga ni iyi ngingo itubwira kugwa neza ariko imana ikibikoresha kugira ngo abantu bayo bashobore kwegerana nayo maze ahasigaye bayigireho ibi bintu turaza gusoma mu gitabo cya yesaya igice ni icya mbere mwene muntu amaze kononekara ubwenge bwe bugasa naho butaye icyerekezo cyiza mu gitabo cyo kugana yesu baduha amagambo paje ngirango ya cumi na gatatu haratubwira ngo kigisho e, e, cya kabiri baubwian e, ni mu kigisho kitwa ngo uko umunyabyah akwiriye kristo baratubwira ngo umuntu akiremwa yari afite ubwenge n'umutima uhuguka ngo yahuzaga n'imana ngo ibyo yatekerezaga byari imbonera muri make yareraga hepfo haranditse ngo maze umutima we udeburwa n'ibicumuro ngo yumvira satani ngo kandi yajyaga guhinduka imbohe ye by'iteka iyi mana itamugoboka ngo imuhagarareho mu kugobokwa n'imana mu mwitangirira igice cya gatatu ducumbuye aho mugenzi wacu yari agarukirije ijambo ry'imana riratubwira ngo imana imaze kubona twiyunze na satani tumaze gukora ubumwe tugiye guhurira mu kibi maze ahasigaye tugakora ishyirahamwe na satani n’abadayimoni mu ntibajye kwanga imana ngo imana yakoze ikintu gikomeye ariko kirimo rukundo ngo ishyire urwango hagati yacu na satani urwo rwango ni uruhe nuko satani yari atuzaniye ikibi cyari kigiye kutubyarira urupfu maze ahasigaye twakwitegereza urwo rupfu twakwitegereza uburyo Yesu ashaka ko dukira maze ahasigaye umusaraba wa kirisite washingwa mu mitima yacu ubwanze hagati yacu na satani bugahembuka urukundo hagati hagati y'uwaturemye nago rugahembuka maze ahasigaye tugahirimbanira gushakisha ubugingo buhoraho ya rero igice cya mbere umurongo wa cumi na gatandatu ni nimwihagire mwiboneze mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye mureke gukora nabi mwige gukora neza ijambo ry'imana riratubwiye ngo tureke gukora nabi ahubwo twige gukora neza kubera iki ikise ni mpamvu ki iri jambo ribwiye mwene muntu ngo areke areke iyo bakubwiye ngo reka ni ukure ko icyo wari ufite ni ukure ko icyo wari uri gukora ni ukure ko inzira wari uyobotse ni ukuvuga ngo mwene muntu yamenyereye kunyura mu bibi mwene muntu yamenyereye kurwanira ibi ibibishyaka mwene muntu yamenyereye kwivundagaza mu bibi yanamenyereye no kubirengera yanamenyereye igihe bamubwiye bati kiriya niki ibi wakoze yanamenyereye kukirwana aho akavuga ngo icyabinteye iki mu gitabo cya heremiya igice ni icya kane umurongo wa makumyabiri na kabiri umuhanuzi Yeremiya aragira ati harambitse hagira hati kuko abantu bangera bapfapfa ntibanze ntibanze ni abana batitonda kandi nta bwenge bafite bazi ubwenge bwo gukora ibyaha ariko gukora neza ntibabizi ijambo ry'imana muri resi yarira tubwiye ngo tureke gukora nabi twige gukora neza yeremye yarabihamije ati ujya abantu b'imana ntabwo bazi gukora neza ahubwo icyo bazi neza banasobanukiwe utabanje wabibigisha ni ugukora nabi rwose kuyoboka ikibi biraborohera kuyoboka ikinyoma ni nko guhumbya umuntu ashobora kumva ukuri ukuri kukamutandukanya n'ibyaha ukuri kukamwubakira urugo ukuri kukamuzanira amahoro mu muryango ukuri kugatuma yumvikana n'abaturanyi ariko igihe ikinyoma kimwe kije kikidomeka mu bwenge kwa kuri kwari kwaramuhaye amahoro agatandukana na ko adatindiganije imana ibigenzi ite ngo twige iyobo igice cya mirongo itatu na gatandatu umurongo wa gatanu haranditse hagira hati dore imana irakomeye kandi ntigire uwihinyura irakomeye mu mbaraga no mu bwenge ntiramisha umunyabyaha ariko itsindishiriza abarengana ntabwo ivana amaso yayo ku bakiranutsi ahubwo ibicaza hamwe n'abami ku ntebe zabo ikabakomeza iteka ryose bagashyirwa hejuru kandi iyo baboheshejwe iminyururu bagafatishwa ingoyi z'umubabaro ibereka imirimo yabo n'ibicumuro byabo uko bagenje bibona kandi zibura amatwi yabo ngo bumve ibyigisho ikabihanangiriza kuva mu byaha niba yumvira bakayikorera bazamara iminsi yabo baguwe neza bazamara n'imyaka yabo mu byishimo ariko nibatayumvira bazarimbuzwa inkota kandi bazapfa ari nta bwenge bafite ijambo ry'imana riratubwiye ngo “Ujye imana ijya yita ku bakiranutsi ngo ni inyambaraga mu maboko ni inyambaraga ni inyabushobozi no mu bwenge nta wayica akagero imana ifite ubwenge bwinshi ngo ku buryo ubwo abantu basigaranye ubu bukora indege ubu bukora kamera ubu bukora ibyongajuru ubu bugenda hejuru y'amato mu nyanja ubu ngubu abasirikari bamanukiramo mu mitaka tukabita ibihangange ijambo ry'imana riratubwira mu baroma ngo buriya bwenge bw'isi bwose ngo buhwanye n'ubupfu kuri yo. ubupfu bw'imana buruta kure ubwenge bw'abantu niyo mpamvu mu mbaraga irakomeye mu bwenge irashoboye niyo mpamvu hano batubwiye ngo kugira ngo abantu ishobore kubanyuza mu nzira nziza ngo igihe izibure amatwi yabo kugira ngo bumve ibyigisho ngo kandi nibayumvira bazamara iminsi yabo baguwe neza ngo ariko cyangwa se bari mu byishimo ngo ariko nibanga kuyumvira bazaba baguwe neza kandi bazamara imyaka yabo bari mu byishimo ngo ariko nibatumvira ngo bazarimbuzwe inkota turihuta rero mu kugwa neza turaza gusoma mu gitabo cy'abahirwa n'ibande ariko tubanje gusoma iri somo riri muri matayo igice cya gatanu umurongo tuza kuvuga ariko tuwugezeho haranditse hatubwira hati igice cya gatanu matayo eee haranditse umurongo ni uwa gatanu haragira hati hahigwa abagwa neza kuko bo bazahabwa isi hahigwa abantu babagwa neza kuko bo bazahabwa isi mu gitabo cy'abahigwa n'ibande ku ipaji ya cumi na karindwi ku basoma ibitabo ijambo ry'imana riratubwira riti cumi na karindwi haragira hati mu nyigisho z'abanyahirwe harimo uruhererekane rw'imibereho ya gikirisito ujya abantu bajya basomika igice cya gatanu cya matayo icya gatandatu bagasoma n'icya karindwi e ibindi bice bikurikiyeho bisobanura ibindi by'uburyo butandukanye bifite umumaro nabyo mu mwanya wabyo ariko mureke tubabwire ngo aha hashingiye uruhererekane rw'imico ishobora kuranga umukirisito abahirimbanira kuzabona ubwami bw'imana mujye mukurikirana ibi bice mu mubyige mwisanishe n'imirongo irimo ijambo ry'imana riratubwiye ngo mu nyigisho z'abanyamahirwe harimo uruhererekane rw'imibereho ya gikirisito abiyumvamo ko bakeneye kirisito abashavujwe n'icyaha kandi bakaba baricaranye na kirisito mu ishuri ry'imibabaro bazigira ubugwa ku mwigisha wabo wo mu ijoro abantu biyumvamo ko bakeneye kirisito bashavujwe n'icyaha kandi bakaba baricaranye na kirisito mu ishuri ry'imibabaro bazigira ubugwa neza kumwigisha wo mu ijoro kwihangana no kugwa neza ugirirwa nabi ntabwo byashimwaga n'abapagani cyangwa abayuda amagambo yavuzwe na Mose ashorewe n'umwuka wera yuko yagwaga neza kuruta abantu bose bo ku isi ntabwo abantu bo mu gihe cye bari kuyitaho ntafite agaciro ahubwo byari byarukubaterukumugirire impuhwe cyangwa kumusuzugura ariko yesu yashyize ubugwa mu mwanya wa mbere w'ibyangombwa by'ubwami bwe yesu yashyize ubugwa mu mwanya wa mbere mu biranga abantu bari kujya mu bwami bwe mu rwandiko paul yandikiye abagaratia igice cya gatanu umurongo ni uwa makumyabiri na kabiri haranditse hagira hati ni umuronko wa makumyabiri na kabiri ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo ni amahoro no kwihangana ni ukugira neza n'ingeso nziza ni ugukiranuka no kugwa neza ijambo ry'imana riturangiye akayira riratubwiye ngo bujye imbuto z'umwuka harimo kugira neza hakabamo kwihangana ngo ariko hakabamo no kugwa neza bujya kugira neza no kugwa neza ni ibintu bibiri bitandukanye umuntu ugiriye neza abandi mu gitabo cy'abaheburayo barabivuze mu rwandiko pawuro yandikiye abaheburayo mu gice cya cumi na gatatu umurongo ngira ni umurongo kadusome uyu murongo igice cya cumi na gatatu ku murongo eee ku murongo wa cumi na gatandatu haranditse ngo kugira neza no kugira ubuntu imuka byibagirwe kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza imana kugira neza e ni igikorwa gikoreye abantu ni igikorwa gikoreye abantu e umuntu ashobora kugira neza ariko bidaturutse mu mutima mwiza umuntu ashobora kugira neza ariko biherekejwe n'uburiganya n'uburyarya umugabo ashobora kugurira umugore akamugurira wenda se amata ashobora kumugurira amazi yo kunywa ashobora kumugurira fanta bikagaragara ko ari umugira neza ariko nyamara hirya yabyo wenda yihishe nk’ubusambanyi ariko kugira ngo azabone aho amuhera amwoshye cyangwa se amuriganye asambane nawe ariko kugwa neza byo baratubwiye ngo ni urubuto rujya rwera ariko ruturutse ku kwihangana baratubwiye bati kwihangana no kugwa neza ugirirwa nabi ntabwo byashimwaga n'abapagani burya kwiha kugwa neza eeeh kugwa neza eeeh ni imbuto yera ariko ijya yera ikomotse ku kwihangana ndaza kwihuta mvuge ibintu bishobora kuranga ko umuntu ari kugwa neza umuntu ajya agwa neza iyo icya kabiri umuntu ajyagwa neza iyo ababajwe n'abantu mu gitabo cya ruka kirisita yagaragaje ubugwa neza ndetse iki kintu hari ubwo abantu bajya batekereza ko kidashoboka ariko turaza gutanga urundi rugero rw'umuntu waguye neza abishobojwe n'imbaraga y'ubuntu bwa kirisita yakoreraga muri we haranditse mu gice cya makumyabiri na gatatu murongo wa mirongo itatu na kane hagira hati aravuga ati ku murongo wa mirongo itatu na gatatu ni uko bageze ahitwa inyabihanga naho n'abo bagome umwe iburyo bwe n'undi ibumoso yesu aravuga ati ndahatu baba kuko batazi icyo bakora bagabana imyenda ye barayifindira ijambo ry'imana riratubwiye ngo yesu igihe bari bagiye kumubamba yesu igihe bari bamaze kumugeza inyabihanga bari kumushinyagurira bamaze kumwambura umwenda we bamwambitse urubindo hari mugeze mu mutwe bari kumushinyagurira ngo niba ari umwana w'imana ngaho niyikize umugambi bafite ari uwo kumwica kandi nawe yabimenye ko nta mubare bari bumugirire yateye hejuru aravuga ngo dati bababarire kuko batazi icyo bakora kandi ibyo ntabwo yabivuza abavuma ahubwo yabivuze asa n'ubasabira umuntu wundi wabikoze ni ni umudiyakoni wa mbere cyangwa se ni umudiyakoni wa mbere witwa sitefano ni mu gice cya karindwi umurongo wa mirongo itandatu w'ibyakozwe n'intumwa haranditse hagira hati sitefa arapfukama avuga ijwi rirenga ati mwami ntubabare wiki icyaha amaze kuvuga cy'arasinzira ni uko na sawuri nawe ashima ko yicwa ijambo ry’imana riratubwiye ngo igihe Sitefano bamuteraga amabuye bamuhoye guhamya kwe bamuhoye ubutumwa bwiza yizeraga ntari ari iteka ntari akabavuma ahubwo yaberetse uruhererekane rw'amateka y'uburyo bahamagawe abasubirira mu mateka y'uburyo bakunzwe n'imana abagerezaho imana iyaboherereje umwana wayo kugira ngo abacungure abereka ko bagombye kumwizera ariko kubwo kutamwizera bibyara urwango mu mitima yabo icyaha kirabakoresha satana abahindura abakozi be basoza bamwishe urupfu bamwishe stefani amaze kubibasobanurira byose arababwira atariko nimwihana imana iracyabategereje ibageneye ubwami bwayo ngo basakurize icyarimwe banga kumwumva yari abafitiye uyu muntu yifuza ko bakizigwa bakakira ubwami bw'imana aho kugira ngo babigenze bacyo bahitamo kumutera amabuye ngo barasakuje bamuterera amabuye icyarimwe ngo maze arapfukama arambaza abwira ijuru ati mwami ntubabareho iki cyaha ubwo yasabiye abamwicaga mu cyimbo cyo kubavuma uriya ni umwuka w'ubugwanereza ku bw'ibi paul yanditse mu rwandiko yandikiye abaroma mu gice cya cumi na kabiri agaragaza ko ariyo mirimo ikwiriye imibereho ya gikirisito agaragaza muri iryo jambo turi busomemo eee ryonyine maze ahasigaye eee tukaza kuvuga ibindi bike haranditseho hagira hati eee cumi na kabiri cumi na karindwi abaroma ntimukitura umuntu nabi yabagiriye mwirinde kugira ngo ibyo mukora bibonekere abantu bose ko ari byiza eee ku muronko wa wa cumi na kane ababarenganya umugisha, mubasabire ntimubavume abantu babarenganya ngo mubasabire umugisha, mwirinde kubavuma ntimukabavume ahubwo mubasabire mubasabirumugisha niyo mpamvu icyo ijambo ry'imana ridusaba abana b'imana barasabwa kwambara imbaraga y'umwuka wera imbaraga y'umwuka wera muri iyo hantu cumi na gatandatu baratubwira ngo uyu mwuka wera namara gusaba imitima y'abana b'imana ngwazatsinda bisi ngo azabemezi by'icyaha nibanga kwihana umwuka wera zabemezi iby’amateka ndihuta umuntu agaragaza uburwa neza iyo uburenganzira bwe buhonyanzwe cyangwa se iyo uburenganzira bwe iyo asuzuguwe iyo ibyo yari yemerewe n'amategeko babimunyaze ashobora kubikurikirana atuje agahendahenda henda, ushaka kubimwaka akaba ari wugaragaza umutima wo gushaka ko yumvikana nawe e, mu kimbo cyo guhangana mu rwego no gukariha ahubwo uwo muntu akaba ari kumuhendahenda ndihuta ndi nze gusoma amagambo ari mu gitabo cy'abakurambere wa n'abahanuzi atugaragariza urugero rw'umwana w'imana wigeze kubikora ijana e, na cumi na, na kabiri mu cyigisho cyitwa eee icyigisho ni ijana na kabiri ahubwo ni mu cyigisho cyitwa ngo aburahamu muri kanani haranditse ngo aburahamu yasubiye i kanani akungahaye ku mashyo ifeza n'izahabu roti bari bakiri kumwe na bazi beteri maze babamba amahema yabo bidatinze basanze kwiyongera k'ubutunzi bwabo kuzabazanira ingorane nyinshi bari barabanye neza mu bihe by'amakuba n'ibigeragezo ariko ubutunzi no gukungahara bibazanira akaga bibazanira akaga n'amakimbirane uruguri ntirwari ruhagije amatungo yabo bombi kandi mpaka zazanwaga n'abashumba zagombaga gukemurwa na ba shebuja byagaragaraga ko yuko bagomba gutandukana aburahamu ya rutagaroti mu myaka akamurusha kumenyana n'abantu akamurusha ubutunzi akamurusha n'icyubahiro nanone kandi eee nanone kandi niwe wabanje gutanga igitekerezo cy'ukuntu bakomeza umubano mwiza nubwo Imana ubwayo yari yaramuhaye igihugu cyose yahaze ubwo burenganzira bitamubabaje maze abwira umuhungu wabo witwa rottat he kubaho intonganya hagati yanjye nawe no kubashumba bacu kuko turi abavandimwe mbese igihugu cyose ntikiri imbere yawe ndakwinginze reka dutandukane nuhitamo kujya ibumoso nange nzajya iburyo cyangwa nuhitamo kujya iburyo nanjye nzajya ibumoso maze roti” n'umutima wikunda ngo arebe ikibaya cyerekeye isodomu ngo n'uburyo cyari kinese ngo kimeze nka yangobyi ya kera ariyo edeni ngo abone uburyo cyarumbukaga ngo yitegerezanya umutima wo kwikunda arangije ngo ahitamo guhera isodomu ngo agenda yimura ihema rye ngo kugeza igihe yageze mu basodomu maze imico yaho yanduza abana be yasaruye umusaruro mubi tudashaka kwinjiraho uyu mwanya ahubwo tugambiriye kwihuta kugira ngo tuze kugana aho ku ngingo ya kabiri ibanziriza isoza kuri iyi ngengo ya mbere iyo umuntu anyazwi bye akagaragaza umutima mwiza akagaragaza kudahonga mu maso agakunda imana agakunda abo bantu bamurenganije akabasabira umugisha akabasabira ntabavume ibi nibyo byarangaga abakirisito ba mbere nta nibyo bikwiye kuturanga muri iyi minsi yacu kuko imbere aho tujya imbere aho tujya hatuzigamiye intambara y'inkundura hatuzigamiye ibikomeye ngo abana b'imana murabizi yewe n'abadasenga bazi yuko abana b'imana bazarenganywa rero bavandimwe biradusaba imbaraga ihambaye biradusaba imbaraga irenze iyo dufite ubu biradusaba kujya ku rugero rurenze ubwo turiho ubu kandi ntitwagwigezeho biradusaba yuko dusaba imbaraga y'umwuka wera kandi nkuko tuzabuza imana amahwemo ku ntebe yayo ngo niko izaducunshumuriraho umwuka wayo wera eee ndihuta mu rwandiko paul yandikiye abaheburayo mu gice cya cumi agaragaza imiterere y'uburyo abaheburayo bacyakira ubutumwa bwiza uburyo bemeraga kurenganywa mu gice cya cumi umurongo wa mirongo itatu na kabiri haranditse ngo kandi ba n'abimana benshi muri mwe ndatekereza ko ariko biri mwibuke namwe aho mwavuye uwasubiye inyuma nawe yitekerezeho haranditse ngo ariko mwibuke iminsi ya kera uburyo mwihanganiraga imibabaro intambara nyinshi mumaze kuvigwa n'umucyo ubu hari abantu baduteze amatwi bigeze kurazwa hanze kubera ukuri k'ubutumwa bwiza bigeze gukubitwa kubera ubutumwa bwiza bigeze gukangishwa kubera ubutumwa bwiza bigeze gufungwa kubera ukuri k'ubutumwa bwiza bigeze n'ubu ngubu hari ababaye ibicibwa mu miryango yabo ariko kubera ubutumwa bwiza ariko ijambo ry'imana riratubwiye ngo mwibuke iminsi ya kera uburyo mwihanganiraga intambara nyinshi ngo mumaze kuvigwa n'umucyo hepfo hati ubundi mugahinduka gahinda uka ibishungero babafata babashoreye ab'umudugudu bose bakaza kubashungera batidoraba bantu abantu bakababeshyira ibibi mudakora batidoraba abatema ikawa batidoraba abarandura ibyayi ataba abakamira inka hasi kandi ubwo bari kuvuga gutyo wenda ufite icyayi kiguha amafaranga wenda se ufite ikawa usoroma buri kwezi bakaba ari ukukubeshyira no kuguharabika gusa kugira ngo umware ijambo ry'imana hepfo riti mugatukwa mukababazwa ubundi mugasangira imibabaro mibabaro n'abagirirwa bacyo kuko mwababaranaga n'imbohe mukemera munezerewe kunyagwa ibintu byanyu ngo bemeraga banezerewe kunyagwa ibintu byabo Oh bana b’Imana, mureke mbabwire turasabwa imbaraga y'umwuka wera irenze iyo dufite ubu kugira ngo tuzashobore guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo kuko urugamba ruri imbere aha ngaha ntabwo ari icyoroheye mwene muntu kuzarwitambutsamo benshi hari ikigeragezo kizadukomerera gikomeye ndaza kuvugamo nka bibiri ngo ubutunzi twarundanije bwinshi turi guteganiriza igihe kizaza ngo buzahinduka nk'umusozi ugiye kutugwira icya kabiri ngo bene data twari twara mu mukuri k'ubutumwa bwiza ngo bazasubire inyuma ngo mazasigaye bahinduke abagambanyi n'abanzi ba bene se ijambo ry'imana riravuze riti mumenye yuko mufite ibindi mwabikiwe birusha ibyo kuba byiza bizahoraho nuko rero turi mutubushize ubwo ubwoba bwanyu bufite ingororano nyinshi mu by'ukuri imana iduhe gushikama iduhe kugwa neza tubyige tubyihatire tugerageze dusabe imana aho tunaniwe dusabe imana idushoboze kuko ntabwo mu gitabo cy'umurimo w'umukristo haranditse ngo ntabwo imana izigereza gukora ibyo umuntu ashoboye eeeh wari ushoboye guhinga wari ushoboye gufasha umuturanyi wari ushoboye kuririmba wari ushoboye gusenga wari ushoboye eeeh kuba wahitamo ibyiza byo kurya ibibi ukabireka kandi wabitegeye amatwi wabyumvise ariko warangiza ngo reka ntisi ukica intege ta kijuru ryagukorera iyo umuntu yinaniwe arananuka turihuta e umuntu ajyarwa neza arenganijwe muri ruka igice cya gatandatu umurongo wa makumyabiri na kabiri handitse ijambo ritubwira ngo namwe mwe muzahirwa ubwo bazabatuka ubwo bazaba babahora izina ryanjye iri jambo baranditse ngo namwe muzahirwa abantu nibabanga bakabaha kato bakabatuka bakaneguriza izina ryanyu nk'aho ari ribi babahora umwana w'umuntu uwo munsi muzishime mwiterere hejuru kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko basekuruza babo ariko bagenje abahanuzi abisi bahora basubira mu cyaha uko abahanuzi barenganijwe uko intumwa zagizwe uko yesu n'abagorozi bagenjwe turi kwihuta isi iri gusatira amateka aheruka abana b'imana ni mwitegure mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze umujakazi w'imana imana inyuriye kuri malayika yamuhaye ijambo rikomeye ribwira abari mu isi ngo ni mu itegure ni mu ni mu iyi ngingo ya mbere reka tuyiveho tuvuze tuti umuntu agwa neza ahemukiwe umuntu agwa neza ababajwe n'abandi umuntu agwa neza ibyo bikozweho umuntu agwa neza iyo umubiri we ukozweho cyangwa se arenganijwe ingingo ya kabiri idusaba guca bugufi mu guca bugufi eee turaza gusoma amagambo ari mu migani igice ni icya cumi na gatanu umurongo wa mirongo itatu na gatatu handitse ijambo rikomeye ritubwira riti cumi na gatanu umurongo wa mirongo itatu na gatatu haranditse ngo kubaha uwiteka niko kwigisha ubwenge kandi kwicisha bugufi kubanziriza icyubahiro oh imana yacu ihabwa icyubahiro mu by'ukuri baranditse batubwira bati bujya kubaha uwiteka niko kwigisha umuntu ubwenge kandi guca bugufi kubanziriza guhabwa icyubahiro iri jambo ryanditse mu gitabo cya mika umuhanuzi mika yanditse iri jambo mu gice cya gatandatu umurongo wa munani ijambo ritubwira ngo ndahera ku wa gatandatu mbese nditwara ku witeka ngo imana isumba byose nyituye iki nayitwaraho njyanye ibitambo byoswa n'inyama zimaze umwaka aho uwiteka yakwemera amapfizi y'intama ibihumbi cyangwa imigezi y'amavuta yera yo n'inzovu inzovu ese natanga imfura yanjye ku gicumuro cyanjye imbuto y'umubiri wanjye nkayihonga ku cyaha cy'ubugingo bwanjye yewe mwana w'umuntu we yakweretse ikiz'icya aricyo icyo uwiteka gushakaho iki ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'imana yawe wicishije bugufi imana ikeneye ko tugendana nayo ngo twicishije bugufi kiri mu bintu imana ikeneye yuko tugira ishaka ko twambara umutima w'ubugwa ishaka kutwambika umutima e uca bugufi ukorohera mu biganza by'imana imana ikadukoresha uko ishaka ikatubumbabumba bundi bushya tukabyaga ubwa kabiri tugahindurirwa gusa n'ishusho y'imana maze ahasigaye tukayihesha icyubahiro mu isi kirisita akatuvuganira mu ijuru maze tukazambikwa ikamba ryo kunesha mu gitabo cy'imigani igice ni icya makumyabiri na kabiri umurongo wa kane nawe hatubwira ijambo ritubwira riti uwicisha bugufa kuba uwiteka ingororane ye ni ubukire icyubahiro n'ubugingo umuntu wemera kwicisha bugufi akubaha uwiteka ijambo riratubwiye ngo uyu muntu azagororerwa ingororano eshatu azabona ubukire azabona icyubahiro kandi azabona ubugingo buhoraho umuntu uca bugufi ariko ntace bugufi ari uburyarya ahubwo agaca bugufi agendereye kubaha uwiteka ijambo riratubwiye ngo azagororerwa ingororane eshatu iya mbere azabona ubukire nibwo abantu baniganira ku isi abantu baramarana babupfuye kabiri azabona icyubahiro ku isi icyubahiro kiraniganirwa abantu bakarogana abapasitoro bagatikurana abarevera bakarogana mbese ku isi icyubahiro kiraniganirwa amashuri abantu bariga umuntu akaba afite lisansi agashaka dogitora amashuri akayiga akayamarayo ari ukugira ngo hatazagira umusuzugura icyubahiro kiraniganigwa ariko nyamara cyangwa se kiratwaranigwa ariko nyamara ijambo ry'imana riratubwiye ngo ujya icyubahiro gikomeye ni ukubaho witeka ijambo riratubwiye ngo imana izaduha ubukire iduhe icyubahiro ubwo mu isi tuzaba dufite ingororano z'ubukire tugire n'icyubahiro icya gatatu abantu nubwo baniganira ubukire n'icyubahiro ku isi ariko iyo umuntu abwiwe ngo azapfa maze ahasigaye anarimbuke ajya abaho ariko ahangayitse afite n'ubwoba akaba afite imodoka yakeneye akifuza imodoka igenda ku butaka igihe cyagira akavuga ati kandi ku butaka bazanyica agashaka indege yaje agenda mu ndege akavuga ati bujya n'indege zirahanuka akumva atanyuzwe agakenera amayesikoti n'amayesikoti yayabona kubera yuko n'abari abantu akumva ntabiringiye mbese umutekano wa mwene muntu ku isi ntawe ushaka ngo awubone keretse umuntu aramutse yubashye imana niyo mpamvu hirya yo guhabwa ubukire n'icyubahiro ngo imana itwongereraho no kuzabona ubugingo buhoraho ariko bikomotse mu kuyubaha birashoboka ko ku isi abantu babona uri umukene ariko wubaha imana ariko nyamara mureke mbabwire bavandimwe abadutegeye amatwi umwana w'imana bujya ntabwo aba akenye ahubwo gukira kwa mbere gukomeye ni ukugira umutima unyuzwe benshi babuze imitima inyuzwe kubera yuko umutima unyuzwe eee unanezerewe ari wo bugingo bw'umubiri ngo ni n'umuti uvura indwara nyinshi ariko kubera yuko abantu uwo mutima babubuze umuntu ajya akenera amafaranga menshi akayabona agakenera imodoka nziza akayigura ariko amahoro akanga akayabura agakenera inzu nziza akayiririramo umukobwa agashaka kuzashingiga umusore ufite amafaranga menshi akamubona ariko akazamuburiraho amahoro urugo rukabura amahoro rutabuza amafaranga urugo rukabura amahoro rutabuza imodoka urugo rukabura amahoro rutabuza inzu n'uburiri bwiza rukabura ibitotsi abantu bakararanamarira kandi ibyo bifuza ku isi bihari imana ni iy'igitanga umunezero wuzuye idukeneyeho ko duca bugufi guca bugufi rero ni uguhomba intwaro z'intambara kuhabaye amakimbirane guhomba intwaro z'intambara ni ibiki ni uko umuntu agutuka ukamusubirisha neza umuntu yagusebya ukamusubirisha kumwinginga nibyo paul yanditse yandikira abakora into iri jambo reka turisome maze ahasigaye naryo ritubere umufasha muri aya magambo ni mu gice cya kane urwa mbere umurongo ndahera uwacyenda nibwira yuko twebwe Imana yatwerekanye hanyuma y'abandi nk'abaciriwe urubanza rwo gupfa kuko twahindutse ibishungero bya bisi n’iby’abamarayika n’abantu. twebweho turaba apfuku bwa kirisito naho mwebwe muri abanyabwenge muri kirisito turaba nyantege nke ariko mwebweho muri abimbaraga muri abicyubahiro naho twe turaba igisuzuguriro kugeza na n'ubu twishwe n'inzara n'inyota kandi twambaye ubusa dukubitwa ibipfunsi turi inzererezi dukoresha amaboko yacu imirimo y'imiruho iyo badututse tubasabira umugisha abana b'imana bo iyo batutswe aho gusubirisha ibitutsi ahubwo bajya biherera bagasabira ba bantu babatutsa umugisha kandi n'ibyo ni nabyo byiza ntabwo umuntu muri we wamuha umwuka wera wamuha ubwenge buzima busobanukirwa ntabwo yakuriye igitsinskanywa ngo agituke mugenzi we ahubwo yajya avuga ati uriya muntu ni mugenzi wanjye turi amaraso amwe turemwe mu butaka bumwe twavuye mu mukungugu twese tuzawusubiramo mbese turapfike maze ahasigaye akamenya ngo burya umwanzi duhanganye nawe ku isi umwe n'icyaha cyazanywe na satani abo nibo bo banzi dufite bonyine burya umuntu undi ahubwo satani yangira umuntu mu wundi iri jambo ndarisubiramo ntabwo bujya umuntu nta banzi b'abantu afite ku isi ahubwo icyo umuntu afite ku isi ni satani wigarurira abantu maze ahasigaye akangira abantu mu bandi hepfo haranditse hati iyo badutuse tubasabira umugisha iyo turenganijwe turihangana iyo dusebejwe turinginga kugeza ubu twagizwe nk'umwavu w'isi n'ibiharugwa by'ibintu byose abana b'imana aho bari ku isi barayihagarariye ni umucyo w'isi iyo basebejwe barihangana iyo basebejwe baringinga iyo batutswe basabira abatutsa umugisha kubera yuko mu isi ntabwo ari iwacu ahubwo mu gitabo cy'abafi mu rwandiko paul yandikiye abafilipi igice cya gatatu umurongo wa makumyabiri n'umwe haratubwira ngo ariko twebweho iwacu ni mu ijoro niho dutegereje ko umukiza azava ntabwo iwacu ari ku isi turi ku isi ariko atari iwacu mbese aha mu isi turi mu ishuri ni nk'aho umwana wamwohereje kubabarizwa ku ishuri kugira ngo azasohoke ari intwari azasohoke azi kwigisha azasohoke yashobora kuyobora igihugu uwo mwana ntabwo wamujyana mu ishuri ry'umuteto niyo mpamvu ku mashuri ashobora kugaburirwa bike bidahwanye n'ibyo yari amenyereye kujya mu rugo ashobora kubyuka ku masaha atari amenyereye kubyukiraho iwabo ashobora kwigishwa amasomo utari kumuzamwigishe kubera yuko igihugu gishaka ko azaba ingirakamaro n'imana yemera ko tubabarizwa muri iyi si tukayiruhiramo tukayibabariramo iri jambo ndaza kurisoma mu gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa ijambo ry'imana riratubwira ku rupapuro rwa magana abiri mirongo inani n'icyenda riratubwira riti haranditse ngo ni mu cyigisho cyitwa cya mirongo ine na kane ku isuba iheruka haranditse ngo imibereho ya gikirisito ntikura bitewe n'uko atari mu bigeragezo ahubwo ikura ari uko iri hagati muri byo guhangana no kwangwa no kurwanya kurwanywa bituma umuyoboke wa kirisito arushaho kuba maso kandi agashishikarira gusenga yiyegereza umufasha ukomeye ijambo ry'imana riratubwiye ngo wujya imibereho ya gikirisito imico y'ubukirisito ikeneye gukura kandi ntabwo izigera ikuzwa nuko tutari hagati mu bigeragezo imana ishaka yuko ishaka yuko abana bayo abo paul yagereranyije n'abasirikari banyura mu igerageza banyura mu bikomeye banyura mu myitozo bagahura n'ibigeragezo ku isi kugira ngo bamenye ko atari iwabo maze bakumbure igihugu kiwabo cyiza gitemba amata n'ubuki ahatazaba umubabaro aho tuzaba tukagira umunezero aho tutazaririra abacu bapfuye aho tutazababazwa n'indwara uyu mubiri upfuka azambikwa kutabora aho buri wese azahishyurirwa amateka y'uburyo yarinzwe na malike wamubaga iruhande imitego icuritse n'itambitse satani yabaga yaguteze ngo agukure mu mubiri cyangwa se aguteze ibyaha bigutandukanye n'imana icyo gihe umuntu wese akazabona umunezero wuzuye umubiri ugakira ubwoba bwo guhora wikanga ngo ndapfuye umutima ugashira guhangayika intekerezo zikaruhuka guhora zibaza uko uko umuntu azaba niyo mpamvu hepfo handitse ngo mukiririti tunyuze mu guhangana no kwangwa agahangana no kurwangwa bituma uwo muyoboka arushaho kuba amaso kandi agashishikarira gusenga yiyegereza umufasha ukomeye ikigeragezo gikomeye cyihanganiwe ku bw'ubuntu bw'imana gituma habaho kwihangana kigatuma habaho kuba amaso kigatuma habaho ubutwari ndetse n'ibyiringiro byimbitse bishikamye mu mana insinzi yo kwizera kwa gikirisito niyibashishe umuyoboke wako kubabara e no gukomera kwitanga no gutsinda kwicwa umunsi ukira ndetse no kubaho kwihanganira umusaraba bityo agatsindira ikamba ry'icyubahiro imana yacu ihabwa icyubahiro imana yaduteganirije ibishobora kutweza ntabwo imana yifuza yuko yakwakira umuntu cyangwa se yakubakisha ibuye ariyo muntu ngo yubakish ibuye mu nzu yayo y'inyumba ibuye ry'igishonyi yubakish ibuye ririho inkamba ahubwo yifuza yuko igiti cyera imbuto icyanganya aho yifuza ko ibuye rizubaka ahantu heza iryo buye ribanza ryacongwa maze ahasigaye rikazajya ahameze neza umwanditsi w'igitabo cyitwa ubuzima bufite intego yanditse ku rupapuro rwa magana abiri urupapuro rwa magana abiri na mirongo itanu reka iri jambo turivuge turigezeho ni igitabo cyitwa ubuzima bufite intego ni mu cyigisho cyitwa ngo guhindurwa n'amakuba ni magana abiri na mirongo irindwi n'icyenda haranditse hagira hati buri kibazo uhura nacyo kiba gitwikiriye umugambi w’Imana. Imana ikoresha ibyo tunyuramo byose mu buzima kugira ngo ihindure kamere yacu mu byukuri Imana ikoresha ibibazo by'ubuzima kurusha ukwikoresha gusoma bibiliya ngo iduhindure turusheho gusana yesu burya imana yifuza ko twasoma imirongo mike tukayumva neza tukayishyira mu bikorwa neza Ibigeragezo byaza bitwisutseho niba wasomye ngo mureke kwihangana gusohoza umurimo wako muri mwe mubone kuba mushyitse rwose mutabuzeho na gato ni ijambo riri muri yakobo igice cya mbere uhereye ku murongo wa kabiri iryo jambo niba rikubwiye ngo mureke kwihangana gusohoza umurimo wako muri mwe mubone gutungana mushyitse mutabuzeho na gato ubwo imanire kuri miyaga imiyaga ikwisukeho imiyaga ntitugereranya n'intambara imiyaga wenda umugore agutonganye, umugore yange gukora ibyo mwavuganye umugore aguca inyuma se abana bagusuzugure abana bagutuke ngo nukorerwe ibisa n'ibyo bitume kwa kwihangana gukora kandi ngo wihanganane ibyishimo igihe uzaba wihangananye ibyishimo ijambo ry’Imana riratubwira ngo uzaba watumye kwihangana gusohoza umurimo wako muri wowe maze ahasigaye umuntu ngo yihangane ikigeragezo kimwe mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze paji ya mirongo ine na karindwi batubwira ko ngo iyo umuntu yihanganiye ikigeragezo kimwe biba bimuhaye imbaraga zizashobora kwihanganira iri gikurikiyeho kandi iyo umuntu ashoboye kwihangana ikigeragezo gikurikiyeho icya gatatu kijya kiza gifite impungenge gifite n'imbaraga nke kuko iyo igihugu na hano ku isi iyi ny'ishyamba ziteye igihugu zifite imbaraga igitero cya mbere kigatsindwa bakicwa ku buryo buteye ubwoba bajya bajya kugaba igitero cya kabiri bafite amakenga bakwicwa na none bakazagaba igitero cya gatatu bafite intege nke bakwicwa na none bagashobora bagahunga bakiruka ijambo ry'imana mu murimo w'umukirisite baratubwira ngo maze ngo igihe satana ahururanye ibitero bya aduteye ngo imana ikajya imubwira ngo ababona abange ntubakoreho haranditse hatubwira hati impamvu iragaragara unyura mu bintu bitandukanye amasaha makumyabiri nane ku munsi yesu yatuburiye ko tuzahura n'amakuba mu isi nta muntu n'umwe uba aho imibabara itagera cyangwa ngo abafite ubwihisho kure y'agahinda kandi nta muntu n'umwe ufite inzira y'ubuzima acamo itarimo ingorane ubuzima ni uruhererekane rw'ibibazo uyu munsi uba uguwe neza ariko amasaha make yari imbere akuzigamiye ibihombo uyu munsi uba uriho uri muzima mu mubiri ariko amasaha cyangwa se iminsi iri imbere ikuzigamiye uburwayi ndetse ikaba ikuzigamiye n'ibihombo bishobora kwiyadukiza bigakora ku mubiri no ku bwenge bikakubabaza bishobora gutwara abawe bishobora kujyana ibyo wari utunze bishobora gukora ku mubiri wawe ijambo ry'imana riratubwiye ngo uburyo ubuzima ni uruhererekane rw'ibibazo iyo ukemuye ikibazo kimwe ikindi kiba gihishe inyuma yacyo kigafata umwanya wacyo ntabwo byose biza ari ingutu nta n'ubwo byose bijya biza binganye umumaro binganya umumaro mu gukura kwawe ndihuta eeeeh bavuze ingero baravuze ngo imana yashoboraga kurinda yosefu ntashyirwe mu nzu y'imbohe yashoboraga kubuza daniyeli ntatabwe mu rugobo rw'intare ikabuza Yeremiya ntatabwe mu rwobo rwuzuye isayo imana yashoboraga kubuza ko pavuro aba mu nkuge zarohamye inshuro eshatu imana yashoboraga kubuza abasore batatu b'abayuda ntibajugunywe mu itanura ry'umuriro ariko ibyo byose ntiyabikoze yararetse ibyo bibazo bibabaho ariko abo bose byabayeho byabegereje imana kurutaho ibibazo bijya bituma umukilisite yegera imana kurutaho ndasoma amagambo ari hirya gato haranditse hagira hati magana abiri mirongo inani na kabiri turi mu isi yaguye mu cyaha mu ijoro honyine niho ibintu bikorwa neza nk'uko imana yabigambiriye niyo mpamvu twigishijwe gusenga ngo ibyo ushaka bikorwe mu isi nk'uko bikorwa mu ijoro kugira ngo wumve neza iyi mirongo usoma abaromu igice cya munani umurongo wa makumyabiri n'umunani n'uwa makumyabiri n'icyenda haranditse hagira hati ku bakunda imana byose bifataniriza hamwe kubazanira agakiza aribo bahamagawe nk'uko imana yabishatse hepfo haranditse hagira hati mu bintu byose bibaho hari ikiganza cya ruhanga byose ntabwo ntabwo ubuzima bwawe bwavuye mu busa cyangwa ngo bube ari ikimanuka hari umugambi mugari w'imana amateka y'ibibaho ni nkuru ni inkuru y'ihishurwa ry'uwo mugambi imana nubwo itagaragara ntiyigena uko byose bigenda dukora amakosa ariko imana yo ntiyibeshya imana ntishobora kwibeshya kuko ni imana ibintu byose iba ibizi e ndasoma ku ipaji ya magana abiri mirongo inani na gatanu muri iki gitabo mbemerukiye aha ngaha mvuga edukeya kuri ngingo ya kabiri yitwa guca bugufi maze njye ku ngingo isoza nayo ntifuza gutindaho haranditse ngo tumeze nk'intigizi amabuye y'agaciro twe ducurishwa inyundo n'imisenyu y'ibibazo iyi nyundi isanzwe idahagije ngo imana idukureho amabango dufite ashingaraye imana izakoresha inyundo y’abamena amabuye. nukomeza ukinangira izakoresha iremereye ikoreshwa n'imashini izakoresha ibishoboka byose buri kibazo cyose unyuramo ni umwanya imana iba ibonye wo kubaka kamere nshya muri wowe kandi uko ikibazo kirushaho gukomera niko kirushaho kukubakamo imbaraga zo mu mwuka no mu mico ijambo ry'imana ritweretse neza yuko burya iyo duhanganye n'ibigeragezo tugahangana n'ibikomeye tugahangana n'ibigeragezo bikakaye ibyo abandi bashobora kubona cyangwa se kumva amatwi yaba agacurinjerere umuntu akaba yavuga ati rwose ndi intwari ariko ibi byose nabyihanganira iyo ushoboye kubyihanganira kugira ngo bigutegurira kuzaba ingirakamaro ikigeragezo cya kabiri nikiba turihuta guca bugufi ni ukugira umutima w'ineza icya gatatu ni ukugira umutima uboneye icya kane ni ukwishyira mu mwanya w'abandi mu gitabo cya matayo igice cya cumi n'umunani umurongo ni uwa kane haranditse hagira hati matayo cumi n'umunani umurongo wa kane cumi n'umunani umurongo wa kane matayo haranditseho agira ati ni ukuzicisha bugufi nk'uyu mwana muto ni we mukuru mu bwami bwo mu ijoro ijambo ry'imbanda riratubwira ngo abicisha bugufi nk'umwana muto nibo babikiwe ubwami bwo mu ijoro ndihuta kugira ngo ahangaha tuhimuke baravuze ngo kugira umutima uboneye uyu mutima uboneye mu gitabo cya matayo gatanu batubwira ijambo rikomeye ritubwira riti matayo gatanu turahasomira ijambo rigira riti gatanu umurongo wa munani hati hahigwamo b’imitima iboneye kuko aribo bazabona imana abantu bafite imitima yera imitima iboneye imitima ikunda ibyiza ikunda abeza n'ababi itarobanuye ku butoni imitima ikunda ibyera imitima ikunda imana n'abantu imana yaremye imitima ikunda kubonera imitima ishaka gukiranuka iyi mitima imana ngo iyo uyitegereje birayinezeza ngo igahiga yuko iyi mitima bene yo bazabana nayo bakayireba amaso ku maso ntibapfe ndihuta mu gitabo cy'abahirwa n'ibande turaza gusoma ku ipaje ya makumyabiri na gatanu haranditse ngo hirwa abafite imitima iboneye abayuda bakabyaga kuziririza imihango ku buryo amategeko yabo yaremereraga abantu birengeje urugero ubwenge bwabo bwari bwuzuwemo n'amategeko n'imiziro no gutinya kwandura inyuma nyamara ntibarebaga ikizinga inaringe n'ubugome bizana mu mutima ngo bajyaga bakunda kugaragaza kwera kw'inyuma nyamara kwera kwi nyuma ntigufitanye isano nkeya no kwera kw'imbere niyo mpamvu imana ikeneye umutima wera ikeneye umutima uboneye kandi uwo mutima imana n'iyo uwitegereza ikawumenya imana ntigire icyihishwa ngo n'ibyo umuntu atekereza ko bihishwe bujya ngo imana ibiri kubireba nk'ibyambaye ubusa hepfo hagira hati ''yesu ntabwo avuga yuko kuziririza imihango ari byo bizatuma abantu binjira mu bwami bwe'' ahubwo yerekanye yuko igikenewe ari ukubonera k'umutima iyo ku kubonera k'umutima hirya baranditse ngo nta kintu cyanduza kizinjira mu mudugudu w'imana abantu bose bazaturayo bazagomba guhinduka bagira imitima iboneye bakiri hano mu isi umuntu wiga ibya Yesu azagaragaza ko ataranganwa ingeso mbi n'amagambo adakwiriye ndetse n'ibitekerezo bibi hirya hati kirito n'aba mu mutima hazabamo kwera no gutunganya ibitekerezo n'imibereho ahangaha turahavuye turimukira ku ngingo isoza itubwira ngo koroha mu mutima uyu mutima woroshye ni umutima worohera abandi ni umutima udashobora kubabara bawugiriye nabi mbese ni umutima uzi kureba hirya y'ingorane zo mu isi ni umutima ushobora guhara umuntu agahara uburenganzira bwe bitamubabaje ni umutima ehh ushobora kutihorera ni umutima utitura inabi umuntu yagiriwe uku koroha mu mutima cyangwa se izi ngingo eshatu twaganiraga umuntu aramutse azigize abantu umugabane w'abitwa abakilisito ku isi baramutse bazigize intambara tubona twabona zigabanutse abasirikari benshi barara amajoro barinze umutekano w'igihugu n'uw'abantu twabona bagabanutse abagabo n'abagore bicana twabona bagabanutse imanza ziri mu nkiko z'ubutane twabona zigabanutse mbese abantu baramutse bambaye uyu mutima wa kirisito abantu bashobora kubaho imibereho yuzuye ndasoma amagambo ari mu gitabo cy’abahanuzi n'abami paje n'ijana na makumyabiri na kane aya magambo ndayasoresha isomo rimwe gusa mbe ndangije icyigisho twiganaga kitubwiraga ngo twigire kuri kirisito cyangwa se twagihaye inyito ngufi Yesu yakoresheje ivuga ngo munyigireho haranditse hagira hati ijana na makumyabiri na kane abahanuzi n'abamini mu cyigisho cyitwa ngo umuhanuzi w'amahoro ni cya cumi n'icyenda haranditse ijambo ry'imana riragira riti umutima wo korohera abandi nawo wo ni umwe mu mpano z'umwuka kandi abantu bose bakwiriye guharanira kuwugira iyi mpano iyambaye baragarukiye ahangaha bakavuga ngo uyu mutima ni impano y'umwuka umuntu yajya yicara wavuga ati ariko wagiye yorohere abandi maze akakubwira ati rege iyi mpano ni iy'umwuka kandi njyewe ntabwo nayihawe ujye uzirikana ko ijambo ry'imana rivuga ngo ni ukwaha bamwe ubwo rero njyewe sinabihawe ariko ijambo ry'imana riratubwiye ngo ni impano y'umwuka ariko abantu bose bakwiriye guhirimbanira kuyigira bene uwo mutima ufite imbaraga zo koroshya kamere z'abantu ku buryo utabayeho izo kamere zarushaho kwinangira no kuba mbi uyu mutima wo koroha guhara uburenganzira bwawe uyu mutima wari ufitwe na burahamwe guhara ibyawe bitakubabaje ugahara uburenganzira icyubahiro cyo ku isi cy'amafuti ukemera kugihara ugaca bugufi mwarimuzi ko icyubahiro cy'amafuti umugabo ahemukira umugore umugore yamwereka ko yamuhemukiye maze ahasigaye icyubahiro cy'amafuti umuntu akagihagarara akanga kwihana kwihanakubwira umugore ngo mbabarira kubwira umwana wawe w'imyaka cumi n'ibiri cumi n'itatu ukababwira ati ooo nagukubise umunyafu bitari byiza mbabarira umuntu agahagarara ku gaciro gasa gacyo nyamara akaba abundikiye icyubahiro cy'amafuti ijambo riratubwiye rigira riti bene uwo mutima ufite imbaraga zo koroshya kamere z'abantu ku buryo utabayeho izo kamere zarushaho kwinangira no kuba mbi abantu bavuga ko ari abayoboke ba kirisito ariko bakaba batoroheje mu mutima atarabagwa neza ndetse batorohera abandi bene abo ntibigeze bigira kuri yesu abantu ijambo ry'impanu riratubwiye ngo abantu batorohera abandi ariko bavuga ko ari abayoboke ba kirisito abantu batoroheje mu mutima ntibaba ari abagwa neza bene ntibigeze bigira kuri yesu kuvugisha ukuri kwabo gushobora kudashidikanywaho kandi kudakebakeba kudakebakeba kwabo ntikugirirwe nk'impaka ariko kuvugisha ukuri no kudakebakeba ntibizatwikira kutarangwa n'ubugwa no korohera abandi ereka imana idufashe iturinde kuzaruhira ubusa dusabe imana itwambika uyu mutima muri murezekeri ari naho murongo turangirijeho igice cya mirongo itatu mirongo itatu na gatandatu umurongo ni uwa makumyabiri na kane uyu murongo muwuzirikane cyane ni makumyabiri na kane makumyabiri na gatanu nuwa makumyabiri na gatandatu haranditse hagira hato nuko nzabavana mu mahanga mbakoranirize hamwe mbakuye mu bihugu byose maze nzabageza mu gihugu cyanyu bwite nzabanyanyagizeho amazi meza maze muzatungana, mbakureho imyanda yanyu yose n’ibigirwamana byanyu byose nzabaha n'umutima mushya mbashyiremo umwuka mushya nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye mbashyiremo umutima woroshye ijambo ry'imana ritugaragarije neza yuko imana igambiriye kudushyiramo umutima mushya ariko izawudushyiramo ari uko natwe tubishaka tunabihisemo ikeneye ubushake bwacu reka tuyibuhe ikeneye umutima wacu wose ni uwacu reka tuwuyihe mu gitabo cy'urugo rwa gikirisito baranditse ngo aho kugira ngo uhe imana umutima we cyangwa se uwugabye kabiri ugize uwo wisigariza ngo ibyaba byiza ni uko wawuyima ariko bavandimwe umutima niyo yawuremye ibitekerezo niyo yabiremye ikeneye ko tuyiha ubushake maze ikadukorera ibyo tutakwishoborera muri uyu mugoroba imana idufashe tugire ubushake bwo kuyishaka nayo yatanze umwana wayo ngo aze kudushaka kandi usaba imbabazi wese akeneye kubabarirwa ntabwo imana izamukingira imbabazi zayo ibiduhe muri uyu mwanya mu izina rya yesu amenaa dushimye imana cyane kubwo amagambo meza twongeye kumva izina ry'imana rihabwe icyubahiro reka rero n'ubundi namwe dukomeze kubashimira mu mwabaye inatwe kuva amateraniro atangiye kugeza muri aka kanya rero reka n'ubundi tubashimire kandi dushimire n'umwigisha kubwo ikigisho cyiza atugejejeho izina ry'imana rihabwe icyubahiro reka rero mwese mudukurikiranye tubabwire yuko n'ubundi ibyiza nk'ibi ngibi biracyakomeje mu gitondo kare saa kumi n'imwe n'ubundi amateraniro araza gukomeza nk'uko musanzwe mubimenyereye reka n'ubundi dukomeze tubabwire yuko benshi mwakomeje kutugaragariza ko mudukurikiye harimo bene data harimo jean de dieu nawe bakomeje kutwandikira harimo eeeh mari uri muri zambia mari wakoze cyane kudukurikira harimo uri Goma nawe wakoze kudukurikira harimo mwene data etsiyene harinda harimo Nsabimana delphine fideni zeimana gahire jisite harimo sirivi mugeni abo ngabo bose turimo kubona ni ukuri babanye natwe izina ry'imana rihabwe icyubahiro reka turebe n'ubundi kuri esemesi ibibazo byabashije kubonekaho uyu nguyu yanditse agira aricya ati benshi barimo gushima namwe turabashimiye cyane rero uyu nguyu yanditse agira aricya ati ibisambo byabambanywe na yesu ni bandi ese koko ntibaraba na disimasi biboneka mu gihe gitabo hati ibisambo byabamanywe na yesu ni bande ese koko ngo ntibaraba na disimasi ese biboneka mu gihe gitabo reka umwigisha aze afashe uyu muntu kubwo kwibaza bino bibazo hanyuma n'ubundi tuze gukomeza mwene data arakoze n'ubwo iki kibazo kiri hanze y'icyigisho twigaga ariko reka tumusubize ijambo ry'imana riduhishurira ibisambo byari bibambanywe na kirisito ni abagabo babiri ariko uwavuzwe izina ni umwe byanditse muri ruka igice cya makumyabiri na gatatu uwo disimasi izo zina ntabwo turarisoma iyo twasomye ntirivuga ngo baraba mutubohorere baraba naho uwo wundi ijambo riratubwira ngo hariho n'undi mugome wari ubambanywe ngabo ni makumyabiri na gatatu makumyabiri na gatatu ruka umurongo makumyabiri na gatatu umurongo wa mirongo itatu n'icyenda umwe muri abo bagome babambanywe aramutukatisi wowe kirisito ngawe ikize natwe dukize ariko uwa kabiri amusubiza amucyati no kubaha imana ntuyubaha igihe abayuda abayudabe bari gushega bavuga ngo pirata amaze kubabaza ngo mbese babuhorerende barashakuje ngo baraba uyu niwe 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 wavuzwe izina naho undi nta zina dusoma aha ngaha ndumva ari aho twagarukira murakoze kandi mwakoze kudukurikirana turabashimiye uyu nguyu yagize atya ati amena abigisha barakoze cyane imana ibahe umugisha ni ukuri turanyuzwe imana idushoboze gushyira mu bikorwa ibyo twumvise urakoze rero nawe kandi ni ukuri gusa bakaba kwawe imana yakumvishe rero ni by'ukuri yuko abantu b'imana bakunda ijambo ryayo bakomeza kuzirikana ibyo bamaze kwiga kuko kubyumva gusa nta kamaro ahubwo kubyumva ukabizirikana ukabishyira mu bikorwa ugasaba kirisito imbaraga kugira ngo abigushoboze nibyo byagira icyo bifasha umuntu uwo ari we wese rero reka n'ubundi tugarukira ahangaha kandi tubamenyesha yuko abakunda ijambo ry'imana turaza kongera guhurira kuri uno murongo mu gitondo wa radiyo rayisi ijwi ry'ubugorozi mu gitondo saa kumi n'imwe za mu gitondo muze kuba muri ku murongo muri benshi hanyuma tuze gukomeza kwigana reka noneho dusenge tugana ku musozo kandi namwe tubashimira uburyo kimwe akomeje kubana natwe reka twicishe bugufi aho turi maze dusenge turagushimye dutukiranuka dushimye ko dukunda dushimye ko baduhaye ibyiza izina ryayo ntirihimbazwe ntacyo twakuburanye ahubwo wakomeje kuduhishurira n'ubushake bwawe ngaho dushoboze kubugenderamo ni uko kuheza nitwigizanya na benshi tuzaguhimbaze urubera urakiranuka dushoboze gukiranuka turinde ikibindi gisa nacyo kandi amahirwe twabonye yo kwiga ijambo ryawe tuzaturinde kuyapfusha ubusa ko iherezo byose tuzashima urukundo rwawe dusabiye abatwumvishe bose kandi dusabiye n'abakozi bakomeje umurimo bari hafi na kure bakomeze kubafasha no kubaba hafi tubisabye nk'abantu uzi ibidukwiye nk'imana bidusangizanye n'abakwizera bose tubisabye mu izina rya yesu amen